yarasitora umbwira ukuntu uzaba umuga uretse ko ubundi abize abasezeraniye ku rusengero wacu n'ubundi bose bagomba kuza hari agatabo dukoresha kitwa kubaka urugo rwiza barabanza bakakiga barangiza bakandika bakora viziyo y'urugo buri musore wese agomba gukora viziyo y'urugo akandika uko azashyira Imana mu mwanya wa mbere mu rugo rwe akandika uko azateza imbere ubusabane n'umugore we bakajya bicara bakaganira ibibazo by'urugo bakabishyira ku murongo akandika uburyo bazakemura amakimbirane navuka mu rugo rwawo akandika uburyo bazarera abana babo babitaho bakandika uburyo bazacunga umutungo w'urugo bawufatanije bakandika uburyo bazita ku muryango mugari bakandika n'uburyo bazashimangira urukundo mu rugo rwabo kugira ngo rutazasubira inyuma bagakora vision y'urugo bakayizanira pastori tukabaha certificate yuko bazi iyo bajya pastori dufite umurimo ukomeye mubanamo abantu barakubwira ngo wa pastori ngo ntakazi ubundi akazi dufite tugakoze neza nta nubwo twabona umwanya wo guhumeka bya bindi byo gukora iyindi mirimo ntibyakunda abakristo bagombye kujya batanga ibya cumi n'amaturo tukicara hamwe tukabategurira indyo yuzuye hanyuma bakadutunga natwe tukabatunga mu by'umwuka buryo iby'imana yakoze yari ibizi ariko byerekaniye kubijyamo sinibo kwigisha iby'ubupastori bwo so kuba umurezi w'abana be ibyo byose rero iyo birangiye nibwo umugabo ahinduka umutware nicyo cya karindwi umutware w'urugo rwe ariko kugira ngo ube umutware ni uko wabanje kuzuza biriya byose uko ari bitandatu bintu birindwi umutware w'urugo rwe ariko se umutware ejo bundi ariko reka ne kubitangaho urugero kuko za kamera zirabikwiza zikagira zite nari ngiye kunegura umutware umwe buriya umutware utamenye ko abantu be bashonje aba yishe ya nshingano yo kuba umugabuzi umuhashyi urugo rwe umutware utamenye umutekano w'urugo rwe cyangwa w'igihugu cye cyangwa w'umujyi we aba yishe ya nshingano yo kuba umuki umurengezi so buriya ari Imana ivuga ngo umugabo ni umutware muzarebe iyo habayeho ikibazo mu gihugu wa mbere ukibazwa ni perezida wa repubulika siko bimeze uba amabanda ateye muri Nairobi uzumva abaturage babwira perezida ngo ari ujye kuba perezida ko twagutuye aya mabandi ntabwo ari we polisi ntabwo ari we ariko niwe ushinzwe umutekano w'abanyakenya nahoze nganira n'abantu rero bambwira ariko muri Kenya ati ibiciro byarazamutse bati perezida yadusezeranyije ko ibiciro bizagabanuka none ntibyagabanutse noneze perezida niwe ucuruza ariko kuko ari perezida niwe ugomba kureba yuko abanyakenya bafite ibyo kurya n'abatuye muri Kenya bose siko bimeze ngo ni umutware w'igihugu no mu rugo rero niba ushaka kuba umutware w'urugo nyawe number one banza ujye mu butware bwa Kristo kuko niwe utwambika katugira abatware niwe mutware mukuru yahawe ubutware mu ijuru no mu isi arangira avuga ati rero mwabagabo mwebwe mbashinze zino ngo muba abatware bazo sibyo rero kugira ngo ubutware bwawe buhame ni uko wumvira umutware mukuru icya kabiri twabonye kugira ngo ukorane n'umutware mukuru ni uko ubura umutambyi w'urugo rwawe uruvugira burya perezida niwe uvugira igihugu niwe ukivugira mu mahanga niwe ukivugira muri Loni niwe ukivugira usarebe muri Loni hari umuturage ujya kuvugirayo hajyayo perezida niwe ukivugira imbere y'amahanga n'imbere y'Imana nitwe tuvugira ingo zacu kandi burya reka mbanze mbwire nababurire mwabagabo burya iyo udasengera urugo rwawe rugasengerwa n'umugore burya uba warangije kuba sugabo kubera iki ntabwo ari jye ubivuze Bibiliya iravuga ngo umukuru niwe usabira umugisha umutoya umukuru niwe uhesha umugisha umuto niba umugore wawe uhesha umugisha urugo rwawe ubwo nyine yagutwaye intebe mu ijuru kuko niwe Imana ibona reka mushatse mwakwinyagambura mukababagaho nyine according to God mu buryo bw'Imana naho ubundi muzaba basugabo mu ijuru
Imana ijye kugaragara ko zira mugabo ko namushinze urugo nkaba mbona ruvugirwa n'umugore ko mbona umugore wari uzi imbere yanjye kuvugira urugo byagenze bite ubutware bwe yaraburetse mwakwitondara gatatu umutware usaba umutware kuko umukunzi w'umugore wawe reka mbabwire impamvu batubwira ngo dukunde abagore bacu nk'uko Kristo yakunze itorero buri iyo Kristo atadupfira ntacyo tuba dupfana nawe ndabarahiye Kristo iyo agenda akaba umwigisha w'umuyahudi hirya iyo ngiyo ntadupfire ngo batubwire ati yaradupfiriye ntaba mpfana iki nawe buri igituma tumukunda tukemera ko atubera umutware nuko yadupfiriye nuko yadukunze bibiliya iravuga ngo turamukunda kuko yabanje kudukunda mbere n'umugore azagukunda kuko yabanje kumukunda mbere sibyo umukunzi w'umugore we icya kane umurengezi w'umugore we urugo rwe rwose ariko cyane cyane umugore ukamuhagararaho abaza kumuvogera ukavuga ati ubyitondemo inkuba itazagukubita utazi aho iturutse utankorera ku mugore niyo yaba ari na papa wawe cyangwa mama wawe uzasiga so na nyoko nta mpeta wambaranye n'ababyeyi ndahira imana iravuga ngo ubasezereho ubabwire ngo bye bye nagiye gatanu umurezi w'abana be sibyo sareba burya na perezida wa repubulika niwe ugomba kureba yuko abana ba Kenya biga kareba yuko amafaranga atabananiye ku n'umutware w'igihugu no mu byo bambwiraga barambwira ngo agiye gutorwa yabasezeranije yuko amafaranga y'ishuri azagabanuka uzumva ibyo avuga burya nibyo bihura n'ibi turimo kwiga umutware wese agomba kwita ku burere bw'igihugu sibyo gatandatu wari umurezi w'abana be da umuhashyi w'urugo niyo yari gatanu ibi byose ubundi kugira ngo ube umutware urugo nyawe nuko biriya bitandatu ubu biteranye ukavuga ngo ese ndi mu butwa ni munsi y'ubutware bwa Kristo ugashyiraho tiki uti ubwo Imana inyishimira ubu rugo ruzamera neza kabiri ndi umutambyi w'urugo rwanjye nijye urusengesha nkarwigisha kugendera mu gukiranuka ubwo tiki gatatu umugore wanjye yantangira ubuhamya yuko ndi umukunzi we ugashyiraho tiki cya kane mu rugo rwanjye ndi umurengezi w'umugore wanjye n'urugo rwanjye n'abarubamo shyiraho tiki gatanu umuhashyi w'urugo urugo rwanjye ndarushugurikira ndwitaho shyiraho tiki gatandatu abana banjye bantangira ubuhamya yuko rwose ndi umupapa mwiza hanyuma icyo gihe ushatse wajya ugaramuka ukavuga ngo hari ikintu kimwe nzi ubu ndi umutware umutware kuko n'Imana irampa brevet y'ubutware ibyo yategetse byose ndabyujuje so ubu ndi umutware udatwarirwamo umutware Imana yishimira Imana ibaha umugisha ibisigaye mubimbaze nk'ibibazo ibitasobanutse ndabibasobanurira washakire utuzindara aho ngaho hanyuma ufite ikibazo ajya kibaza nanjye musubize dukomeze ushinzwe gahunda araza kutubwira igihe tuba turangije urakoze cyane nitwa Mukunde haguruka n'abandi bakubona nari mvuze ngo nitwa Mukunde Fidel tuye giturayi hari ikintu uvuze kuri izi pointi yo kuba umurengezi urugo cyangwa se w'umugore tanga urugero rw'uriya mwana njye nashatse gusubira ku ruhande rwa madamu ibyo uvuze biri biblike cyane kandi nishimye ariko noneho madamu ari kumwe na murumuna we na murumuna we yego nawe uri kumwe n'abarumuna bawe yego uri kumwe n'abuberese wabo ari bo bari aba yego bi
biblikema uriya murumuna wa madame cyane no nshaka gutinda uko ndagira ngo bihuze tubihuzanye uko bose tubafiteho yego murakoze cyane okay ubundi murumuna wa madame byaba ari ikibazo ari uhagurukiye gusuzugura mukuru we ariko ari murumuna wa madame nawe akabyutsa amazuru agasuzugura umugore wanjye nubwo ari mukuru we twamugiraho inama nuwo nguwo icyatumye mwirukana nabikoze kuko twari dufite abana benshi kandi yari afite ahandi ashobora kujya iwacu yahahitagamo gusa gukora ahantu byari byoroshye uzi ko hari ahantu uburyo uba ubuzima bukaba buryoshye bworoshye uryama kuri matora utajya kuvoma ntacyo usabwa burya abana benshi bikundira bene aho bantu mu mujyi ubyuka ukarya umugati mu gitondo ukanywa icyayi saa yine ukabyuka uvuga ngo nibakuzanira amazi yo gukaraba mbese uri bose ufite n'abakozi si uko hari habuze abandi aho ashobora kujya iyo haba nta handi hari ho kujya wenda twari kubyihanganira ariko tuvuge ko ari murumuna wa madamu icyo gihe nzabwira madamu rero uriya murumuna wawe utangiye kuzana agasuzuguro hano ngiye kumukosora niyanga areba handajya sinshaka ko azana imbuto mbi muri uru rugo ku buryo umwana umwe azana agasuzuguro abandi bakamwigiraho murumuna ibyo rero burya impande zombi umugisha tugira ntabwo murumuna wa madamu yatinyuka kunsuzugura mu rugo rwanjye ashobora gusuzugura mukuru we icyo gihe rero consultation izaba na mukuru we mu bwene rero uriya murumuna wawe ndabona arimo kuzana ingeso mbi ngiye kumuha romarike wirumva rero nkubwire sha wowe uri murumuna we ariko hano ni iwanjye nukomeza muri uwo murongo ndagushakira ahandi ujya ibyo rwose ugomba kubimenya ugatoza discipline urugo rwawe ibintu by'ubujagari n'ubucafu ukabyanga umutware aba ari umutware icyo rero cyo rwose ariko muri ya gahunda twavuze yo kwita ku muryango ubundi iyo twigisha abageni tubigisha yuko n'umuryango mugari ugomba kwitabwaho ahubwo ikibazo kijya kibamo hari igihe usanga umugore yita kuri bene wabo akanga bene wabo w'umugabo hakaba n'ubwo usanga n'umugabo nawe yita kuri bene wabo akanga bene wabo w'umugore ubundi ibyo imana irabitubuza ugomba kumenya ngo iyi miryango yombi niba urongoye umukobwa wo muri uriya muryango ubwo wabaye umuryango wawe niba yari afite barumuna be yitagaho ataragusanga mugomba kubashyira muri bije yanyu mukiga uburyo muzakomeza mukabitaho ku buryo nta n'umwe uhomba kubera ko mwungutse urugo kandi imana irabikora birakunda impande zombi zigomba kuba umuryango wacu ku buryo iyo urongoye uba waguye umuryango rero kugenda ukifunga ukaguma kuba iwanyu gusa abiwabo w'umugore ukabanga hari abagabo babikora pe ugasanga iyo haje nk'abantu b'iwabo w'umugore yabishe hari n'ababirukana ku mugaragaro ati sinkushaka hano buryo waba wahushije shaho buriya nkubwire iyo wababaje umugore ariko buriya sinzi ukuntu abagabo duteye umugore mu bana akagutekera akagusasira akakubyarira abana hanyuma wo ukamubabaza hari nabo ntinya burya mu bagabo ntinya umugabo ukubita umugore njya mbyigisha abagabo nkabure buryo ntabwo umuntu ubugoryi bwacu wakubise umugore urangije ajya mu gikona kuzanira ibiryo urabirya aramutse ari umugome agashyiramo uburozi ntiwapfa uretse ubugira neza bw'abagore nibwo butuma abagabo tubaho we wamukubise urangije arakugaburira urabirya urangije ujya mu buriri muraryamana umutanga gusinzira ineza y'abagore niyo ibeshejeho abagabo ni ukuri yigirije nkana akavuga ati mukireke nikimara gusinzira ndazana umushyo nkigese ijisho banshyire muri gereza ariko nanjye nihore ntiyabikora se ariko ukabona umugabo araho aragaramye araryamye yakubise umugore arangije araryama njyewe namukubise nakwimuka abandi kataza kwihorera akanshi ijosi
ariko kubera ko abagore ni abana beza baramukubita hari umugabo twari duturanye yakubitaga umugore bwacya mu gitondo rwose iwanyu ko twari twumva ibintu biyogayoga hari habaye iki ngo ni inka zari zatunaniye inka zirabananira inka zibananira nijoro murimo kugira mute ibintu rero abagore baranahishira agakubitwa agahishira karenzaho nuko so ubwo reka ne kwizimba mu magambo katwumva ikindi kibazo murakoze cyane nitwa Rususuru Kadriye tuye hano Kasarani mfite ibibazo bitatu ariko nibigufi yego ikibazo cya mbere umugisha w'urugo rufite umugabo udakijijwe utandukaniye cyane n'umugisha w'umugabo ukijijwe mu gihe urwo rugo rundi abandi barurimo bakijijwe waboroheje gato nyine subiza kimwe kimwe nta kibazo nibyo binyorohera niko kugombera gufata mu mutwe umugisha w'urugo rufite umugabo ukijijwe n'umugabo udakijijwe reka nkubwire umugisha wa mbere uba mu rugo iyo umugabo akijijwe iyo Imana yinjiye mu rugo iyo Imana yinjiye mu mugabo ihakura ibyaha kandi burya ibyaha by'abagabo umva hari abagabo buriya tugira ibintu bita ngo ariko ngo twe turi imfura turi nyangamugayo nta mfura nta nyangamugayo y'umunyabyaha kubera iki akageso ka mbere gafata abagabo ni abagore umugabo iyo yamaze kubona kashi ibintu bimeze neza niyo yaba ari inyangamugayo gatanu ashobora kutabigira ingeso ihoraho ariko umubare munini nka 99% by'abagabo badafite Yesu barasambana ndabeshya abagabo barasambana icya kabiri abagabo badafite Yesu banywa inzoga ni nabyo bikunze no kujyana muri ubwo busambanyi ko ajya mu kabari akajyana n'abandi bagabo ibiganiro byabo njyewe ndavuga ibyo nabayemo ibiganiro byabo biba bituruna ku bagore aho banywera haba hari abagore akenshi agatemberayo byose ibyaha bibiri burya umuco wa kabari utera ibyuho mu mufuka ubishaka utabishaka sinzi icupa rimwe rya byeri hano ariko reka mfatire mu Rwanda ushobora kugura Heineken y'igihumbi agapeti niko dutoya twita ngo ni udupeti agapeti kamwe kagura igihumbi nkabara nkavuga ngo niba ugiye mu kabari ntuzagura agapeti kamwe kuko uzasengerera nawe muri kumwe ubwo nibura ibihumbi bitatu bizahasigara ku kwezi uba ufite ibihumbi ijana bitwarwa n'inzoga kandi utanyoye ngo usinde ariko n'icyuho kiba gicitse mu mufuka si byo rero bikubwira ngo umugisha burya Imana ivuga ngo urugo rwubaho Uwiteka rugira umugisha wa mbere ni ibyo byaha bibanza bikava mu rugo umugisha wa kabiri iyo ariko iyo twabyubahirije umugisha wa kabiri ni iki kintu cyo gutoza abantu bawe indangagaciro nzima zibashyira mu murongo wo kuragwa ibyiza rero ubishaka utabishaka kandi ndemera yuko hari abantu beza pe hari abantu beza rwose badakijijwe badafite Yesu ariko akaba ari abantu beza ariko njya mbwira abantu nkabwira ntako burya umuntu udafite Yesu ashobora kuba umuntu mwiza ariko iyo bibaye ngombwa bamubi hari aho agera atanabigambiriye atanabishakaga akaba mubi uretse ko n'abakristo nabo bibaho usanga n'abakristo ariko iyo bigeze kuri ako kageso ko gusambana ako gakoko karananiranye n'ubu ngubu wazana icyuma gipima wasanga no hano harimo bamwe n'ako kageso ubona se ko ndi umupastori yerega n'abanye n'abakristo n'ubu mbana nabo ako kageso karakomeye no mu gipastori kinjirayo so nyihera icya kabiri ubwo murakoze cyane icya kabiri mu rugo rw'umukristo yego abakristo umugabo n'umugore habayemo amakimbirane nk'amwe twavugaga wenda to ako wenda ashobora guturuka ku mugore cyangwa se umugabo bemera gutandukana icara
bakora divorce icara ngusobanurire icyagatatu ndakibaza nyuma eh urakibaza nyuma umva hari ibintu byanyobeye ukuntu abantu batekereza uyu mugabo ni umukristo nuno mugore ni umukristo bombi barasenga ikibazo cyicara hagati yanyu kikazarinda kibasenyera urugo Yesu yaragiye he uzaho kiva kugira ngo muzagera aho ngaho dore uko ibibazo bikora ikibazo gitangira ari gitoya sibyo mukagicumbikira ikibazo cyaraye hagati y'umugabo n'umugore bucya cyahamagaye ibibyara byacyo na bya se wabo na bya anko na bya anti bikaza bikajyamo nabyo bigahamagara ibyana byabyo bikajyamo wajya kubona ukabona uzi uko bikora umugore wararanye ikibazo araracunda amaganya ngo nubundi ngo ndibuka kera tukira abafiance ngo nabwo yigeze kugira gutya burya abagore bagira utubati bagira archive archive archives njya mvuga ngo bagira gatorero buriya gatorero ko inkoko habamo utubuye twije aricara akakwibutsa n'ibintu byabaye haciyeho imyaka 20 kuko barababara bakabika akongera kababara kabika iyo rero ibibazo bitangiye kwiyongera gutyo na bya bindi birazikuka noneho agasesemukwa kandi iyo umugore yimuye umugabo mu mutima amusimbuza undi cyangwa se akamukuramo gusa wa mugabo wicaye hano kugira ngo bizageze aho badivurusa hari inshingano z'abatarakoze uzi yariyo kuba umutware w'urugo umugabo niwe murengezi w'urugo rwe ikibazo cyaraye hano ntiwakirukana ejo haze ikindi ntiwakirukana buriya makimbirane ni twe dushinzwe kuyarinda ingo zacu ikintu rero tutigishijwe ahubwo we nagiye kongeraho tunigisha muri izo nyigisho twigisha abageni twebwe twigisha kintu cyitwa communication kumenya kwicarana n'umugore aha rero giye kumva aho ikibazo cy'umuco kizamo abagabo benshi batojwe ko rwose umuntu w'umugabo aticarana n'umugore ngo baganire ibibazo uretse no kuganira ngo baganire gusa umuco utaganira n'umugore uretse ko tugira abagore muri bene iyo mico nanone ibamo abagore banyiranda rwemeye batwarira iyo rigoramiye kagumaho ariko mwibuke ubu impamvu mubona divorce zirimo kwiyongera cyane cyane bo harabo tuganira no muri urubyiruko ubu benshi bicaye hano badahari harimo nabo mbona babo muri Amerika cyangwa bazajya muri Amerika abandi bazajya za Australia nujya muri Australia ntabwo ari Nairobi nkuko Nairobi atari mu minembwe halo murankurikira ntabwo tukiri mu muco wa basogokuru wa wundi bya bindi yose wayabwira ati niba zamana za basogokuru hakurya ya rwaruzi ntabwo ariho mukiri hano ni muri city umugore arashugurika n'umugabo agashugurika birashaka ngo bahuze umutima bicarane amubwira aho yiriwe amubwira ibyo yazanye nawe umubwira ibyo wazanye muteranye mutungi urugo ugatangira ukaba monima njya nkunda gusetsa abantu hari indirimbo kera yitwaga Simon and Garfunkel yitwa ngo I am a rock, I am an island ngo jyewe ngo ndi kibuye ngo meze nk'akarwa iyo wicara ukaba ikibuye ukaba karwa ibibazo birirundanya bikakurengera kuko dusigaye tuba mu mujyi umuco wo mu cyaro ntabwo uzatunga ingo mu mujyi umuco wo muri Afurika ntabwo uzatunga ingo muri Amerika no muri Australia hariya ni ahantu bisaba ngo nimugerayo umugabo yige gukaraba yige kuronga ibirayi yige kubihata yige guteka nawe uragenda ugereke akaguruka kandi nyuma y'iminsi mike umugore akubwira turabizi ntabwo biri bukore rero biravuga ngo impamvu izo iyo rumbaje ngo abakristo bashobora kudivorusa ndabwira ngo iyo bagejeje aho badivorusa bya bindi byose twize biba byapfuye rero ahubwo ni muhindura inyigisho mwigisha abantu you are living in a city muri mu mujyi ntabwo mukiri mu cyaro cyo mu minembwe uru rubyiruko rukurira hano uru rwo ruranakura nabi
kubera ko ntabwo ari abanyanairobi aba benshi baba bicaye hano avuga ati ariko impapuro zanjye zizacamo ryari mbese bo inzozi zabo nta nubwo ziri hano ndabeshya sha inzozi zaba ariya bicaye hariya nabonye banirobanuye bicara hariya inzozi zaba ariya ziri muri Amerika ziri muri Australia ziri muri Norvège ziri hehe nibatangire kwimenyereza kubaho nkuko aho ngaho babaho nabo bya bindi byo kuzagenda ngo jyewe ngo ndi umunyamurenge wapi nta munyamurenge wo muri Amerika when you go to America you are an American ndabeshya kutana hiryo muri Amerika mu mubazi uriya ndamuzi hiryo ngiyo eh murakoze cyane bazi kindi icyanyuma nari mfite ngishami igico cya kabiri mu gihe byananiranye bitewe nyine nawe makosa y'umugabo kubera ko atujuje insingano ze ariko ntabwo ari we wenyine hakaba hariho n'igihe amakosa bari ay'umugore wenda umwe muri bo ni uko turimo kwigisha abagabo ariko buriya iteka ryose iyo habayeho amakimbirane bombi baba bafite mu ruhare umugore aba afite urwe n'umugabo afite urwe you need two people to fight nta muntu ujya urwana wenyine hagomba abantu babiri kugira ngo barwane burya rero ikibazo reka mbanze ahubwo buhagaze nta kibazo ubundi iyo iki kibazo kiri hagati yawe n'umugore ndi hano umugore wanjye ari hirya yacyo ubundi cya mbere mukora mwanze mwemeranye ko gihari sibyo kandi ninduza uzemeranya ko gihari ni umugabo kuko ni ushinzwe kumenya urugo rwe abwira ati madari ko ndabona hari ibintu muri no minsi ndabona hari ibintu bitagenda neza ndagira ngo ejo tuzicare tubiganireho ni mumara kwicara mwanze musenge imana muyigarure hagati yanyu kuko iyi imana igiye hagati yanyu cya kibazo kigirayo ikakwibutsa yuko uyari umugore wawe mwasezeranye isezerano niyo mpamvu muri maraki aho ngaho wavugaga by'ubutane imana iravuga ngo nabaye umugabo wo guhamya ibyawe n'umugore wawe w'isezerano hanyuma yarinze kumubwira ngo kandi nanga gusenda ku iteka avuga rero bivuga iki bivuga ngo iki kibazo iyo mugaruye imana hagati cyo kigirayo kwanza mu gasengo kwemura ngo mada twasezeranye kubana karamata ndi umutware w'uru rugo sinifuza ikintu kizansenyera ni responsibility yanjye kurinda uru rugo none mbwira iki kibazo urakibona uti ati jyewe mbona utagira gutyo iyo wize communication yubaka ntabwo utera amahane ikintu tutigishijwe muri ubu buzima ni ukugira amatwi abiri n'umunwa umwe akenshi tubaho nk'abantu bafite iminwa ibiri n'ugutwi kumwe cyangwa se batanafite n'ugutwi na gutya kubera iki iyo umuntu atangiye kukubwira ujye uceceka wumve icyo akubwira kuko hari igihe iki gishobora kugaragara umugore ashobora kukubwira ati hano hari intare kandi ubona ari akantu kamanjwe ukavuga ati ariko nta ntare nabonye igihe nabonye imbeba ukavuga ati yagiwe n'intare ariko mu maso y'uno mugore ino ni intare nubwo ubona ari imbeba ni intare njya mbibona hari igihe nicarana na madamu akambwira ati ariko buriya ejo bundi twashyingiye umuhungu wacu reka aba ari cyo mfataho urugero kuko ni ikintu cyoroshye ati ubu bukwe ko mbona buzatugora nkabwira ni madamu uhumure nta kibazo cy'amafaranga tuzagira njyewe kuko ni njye ucunga amafaranga warayadepansa agenda ayacunga uburiya bukwe rwose buri tayari nta kibazo warabireba akabona hari intare nkavuga ntoya hari imbeba ariko kugira ngo azemere ko ari imbeba nuko bimwereka nkavuga ngo itegereze neza urabona iriya atari imbeba nuko yafashe mikorofone ikavuga cyane igatonta mukagira ngo ni intare ariko ni imbeba ko hari igihe imbeba igenda igafata mikorofone ukagira ngo ni intare ihari kandi ari imbeba hari igihe akabazo gatoya gahinduka intare ariko iyo uri umugabo nyamugabo wa wundi umurengezi umuhumuriza urugo rwe bwira madamu ati ikingiki ntikigukura umutima tuzakirya nk'ubugari ukamuhumuriza ukamwereka ikibazo mukakireba kimwe mukakibona kimwe iyo ikibazo umugabo n'umugore babibonye kimwe muba mwakirangije ariko iyo ukiretse imbere uhinduka intare kandi kubera ko wanze kwicara ngo mubiganire akavuga turiya mugabo nta nanyitaho intare irenda kundya ari hariya yigendeye nkabona si intare kurya intare iriheye iwe oya
akabazo gato yagashobora kuba kanini bitewe n'ukarewe ariko iyo mukarebye mwimbuka mwereka ko ari amanjwe ukamuha ibifatika uramuhumuriza hanyuma mugakomeza urugendo niba ari n'ikibazo kimuturukaho kwa ngo rero se ntubona iyo uvuze gutya ukazamurijwe birambabaza bikanantera umujinya cyugerageza ugabanye bene aya magambo asharira iyo ari umuntu wumva ubwo mu mutangiye gukubura bya bindi byose byashobora kwatandukanya communication rero ni ishobora gukemura ayo makimbirane ariko ntabwo twayigishijwe ariko reka mbaho ibintu bine biranga communication yubaka kandi muzabigisha nawe mwigisha icyambere mugomba gutinyuka kuvuga ibibazo bibareba mutinyuke kuvuga ibibazo bibareba ntimukabike ibibazo ngo mubihunge urugo ruziga ibi bintu mbabwira ntabwo ruzahungabanywa n'ibibazo mushobora kuba bakene mushobora kuba bakire iyo mutize communication ingo zirasenyuka muzitegereza ingo zose zisenyuka ntabwo ari z'abakene akenshi z'abakene nta nubwo zinasenyuka nk'iz'abakire kumenya kuvugana ibibazo bibareba ukavuga ibikuri ku mutima n'umugore akavuga ibimuri ku mutima icyo si kimwe icya kabiri kubahana iyo murimo kuvuga ku bibazo hari igihe umugore ashobora kubwira umugabo atari ko ibi bintu ibi nibirambangamira nibirambangamira ngo ku gihe ngo nanga bindi byo bintu iyo utangiye kumucecekesha ubwo biba byapfuye kubahana ceceka vujya arangize narangize umubazo uti warangije uhere ku byo yavuze we kumupfobya we kumuvuga we kumukerensa nawe umubwire uko ubibona ariko igihe umubwire uko abibona nawe aceceke ye kukuvugira mu kuba bose barabikora ngiye mporana n'abagabo n'abagore umugabo yatangira kuvuga kumva umugore nawe azamwijwe amubwira nakubwiye ngo uceceke arangize kuvuga sibyo kubahana gatega amatwi icya gatatu kutagira icyo musiga inyuma kwa hari igihe abantu bavuga bakarenga utubazo tumwe natwe tugasigara inyuma tukazana izindi gyigimira ibyo mu cyongereza babyita kuba honest and transparent kutagira ibyo muhishahisha ntabwo ukubura ushyira munsi y'umusambi sibyo icya kane rero ari nacyo gikemura byose buri kibazo cyose mugifatira umwanzuro kuba conclusive niko babyita mu cyongereza conclusive buri kibazo mugifatira umwanzuro rero aho abantu bamwe bagira ibibazo hari igihe ikibazo cyiza umuntu yamara kukivuga ukabona umugabo arahagurutse ngo ubwo uzanye ibyo ngibyo reka mbe ngiye ngo nucururuka ndagaruka nta mugabo uhunga ibibazo ariko n'abagore nabo bajya babikora akaceceka pa rero ibi ndabyigishaho muri iki kinyejana kuko abo basaza berega buriya abasaza nk'aba nabariya bari mu bihorera bari byabo barangije kubikemura wowe wese umusaza yadivorusa ngo ajye kurongora undi mugore muzi wowe wadivorusa uretse ko wagira ibyago wenda ugapfusha umugore ariko ntabwo wadivorusa hari abantu twarenze ibihaniro byo kudivorusa ntibikirimo ariko izi nsoresore ha izi ni mutazigisha ziri mu yabira conclusive ikibazo cyose mugifatira umwanzuro kandi umwanzuro mwafashe muwugendereho muwushyire mu bikorwa sibyo ni gutya abantu bubaka ingo nzima ariko rero ntimubyumve mutyo ngiye mfite imyaka 66 maze imyaka 34 ariko nanjye ndacyabikorana na madamu dahere kugira ngo bigende neza ubundi twe kera tukimariya tugitangira kubana twari twarashyizeho umunsi w'urugo kuwa kabiri wari umunsi wa madamu kandi ari umuvugabutumwa abantu bakamwe kwa kabiri ko twashaka kuzaza kutwigisha mu giterane hari ikindi nzaba nagiyemo giterane nabaga nagiyemo kwicarana na madamu tukaganira ku rugo rwacu twe twakoraga na PV twandika mu ikaye njyewe nawe waraga inama kuko ni njyewe shefu w'urugo madamu akaba sekeretire tukandika hanyuma twazongera guhura kwa kabiri ukurikiyeho twongera tugasoma imyanzuro twafashe ubushize
tukareba niba twarayishyize mu bikorwa itaragiye mu bikorwa tukibaza impamvu tukongera bundi bushya kandi byatumye urugo rwacu ruba rwiza ko iho rukubura inzu ntiza mu mwanda ibyo ngibyo bine ndakoze cyane icyanyuma icyanyuma navuze ko ari ishami ry'icya kabiri nabajije mu gihe umugabo n'umugore bananiranywe kabisa bakagera ba divorce yego kuko bibaho nubi kuko ndetse n'abasaza ubu nabakenshi ko bara divorce cyane byarari ikomeye cyane mu gihe rero bananiranywe ka divorce ehe bibiye yemera ko bongera gushaka umva rero nkubwire bimeze nk'ibya wa mugabo kubita umugore iyo umuntu yadivorushije ntabwo akigengwa na bibiliya n'ese ubwo aba yagiye hanze yayo rero ariko noneho ngaruke ku mana burya imana ni umubyeyi w'imbabazi mu mategeko ya mose imana yavuga ati ibyo byose ndabizi neza aba bantu imitima yabo ijya yinangira nubona wananiranywe n'umugore ujya umwandikira urwandiko rwo kumusenda agende nibyo Yesu yasubiyemo muri Matayo 19 aravuga ati rega buriya icyatumye Mose abemerera gusenda abagore nuko imitima yanyu yari yinangiye rero Imana yateganije ko nutandukana ubwo uzabanza unyure mu nzira yo kugaruka ku Mana hanyuma wongere urongore cyangwa urongorwe ntabwo Imana nonese irakubwira ngo uzabaho ngaho utagira umugore cyangwa utagira umugabo aho ikibazo kizavuka no gusezerana mu itorero kuba icyo gihe bitewe n'itorero urimo nk'itorero jyewe ndimo ry'abangirikani waradivorushije ntitwongera kugusezeranya nuko biba bimeze ariko hari amatorero amwe namwe njya mbona muri kino gihe atagira amategeko n'amabwiriza divorusa bakamusezeranya mu bazungu ho byabaye umuco n'abagabo baronge ngo abandi bagabo barabasezeranya so ubugoryi bwarakwiriye ariko ubundi kurongora aho ushobora kurongora ariko gusezerana mu itorero niho bizakugora yego twumva ikindi kibazo ariko ubundi mbwira abakiri batoya dahere n'abakuru nk'uko babivugaga ubundi burya gutandukana k'umugabo n'umugore si uko baba bananiranywe ahubwo nuko bataba bemeye kwicara ngo bakemure ikibazo ubundi nta kibazo cyananira abantu basenga Imana ubundi uwo mugore aba yakoze iki cyangwa uwo mugabo yakoze iki kitakwihanganirwa kuko hariho reka mbahe nk'ingero ebyiri hari abagore akubwira ati ngewe ntabwo nakwihanganira umugabo unca inyuma ni na kimwe mu bintu bikunze guteza harabo nyamwira umugabo uguca inyuma bigutwara iki atoya turumva ataba yampemukiye nk'umwana nise mufitanye abana ati reka nkwigisha uko uzabigenza ubwo uwo mugabo atakinezezwa n'iby'imuhira mureke anezezwe n'ibyo hanze ariko we kwisenyera urugo umuhe karite ruje ufunge umuryango w'iby'imuhira umugore uti rero ubwo we wahisemo kujya urya hanze byuza wahaze hanyuma hano umpa amahoro turere abana bacu mwituze no mu cyubahiro asigaye dukomeze urugendo kuko ubwo wa wibikiye nibura amarije yuko ashobora kuzahinduka ariko wanikijije ubwo bwoba bwo guhora uvuga ngo arampe umukira kubikwe akugira ngo tubipfe igihe ugiye ujyuza wahaze hanyuma hano uhihorere abagabo bamwe rero iyo babukubise bene icyo gihano harimo bamwe bagera bakavuga ati ariko kabisa ibi ngibi ubumenya nanjye ngeze kuri ariko hariho n'abandi avuga ati okay noneho ndagiye bakagenda ariko uko byashoboka kose gutandukana ntuzabishyire muri za posibilite z'urugo kuko iyo wabishyizemo satani akabyumva ubivuga ngo jyewe nibyanga nzagenda hashyo araza yongera umuriro hanyuma ko kugenda kubera iki kubera ko yarabyumvise neza yuko ashobora kugucanaho umuriro ukabivamo ariko ibwiye satani ngo satani niyo wazana amakara avuye ikuzimu ni wowe uzamvira mu rugo sigiye uzaruvamo aruvamo mu rwanya satani azabahunga cyane erega kiriya kintu cyo kurengera urugo abantu benshi ntabwo hari ahantu Nehemiya yabwiye abayisiraheli arababwira ngo muhaguruke turwanirire ingo zacu
turwanirira abagore bacu n'abahungu bacu n'abakobwa bacu. Ngira ngo ayo magambo dukwiye kuyandika ahantu buri mugabo wese akajya avuga ngo ya jyewe ntabwo Satani azankura mu rugo rwanjye kandi ntazantwarira umugore ndewe, nzamurwanya kugeza avuye muri iyi nzu. Iyo wavuze gutyo ntabwo urugo rusenyuka, ntabwo rusenyuka. Hari abo rwose nabibwiye kandi koko bamaze gufata ibyemezo, Satani aribwiriza arahunga. Ndibuka umudamu umwe nambwiye ni madara kusenga cyane ati kudivorusa bikuremo, siho bavugaga ati kudivorusa bikuremo, genda ufate amasengesho atari kuriya mugabo azantera sida tu atama yagiye mu bagore ni nawe numva uwe genda wambara ikabutura ufunge restora yo mu rugo umugwite umva rero ubwo wahisemo kujya ujya hanze nguhaye uburenganzira busesuye ujya ugenda. Sinzaguteraho amahane, sinzongera kurakara, sinzongera kuzamura ijwi. Kandi koko umugore arangije kubita karuni aratuza ajya mu masengesho. Bukeye umugabo akareba agarutse uyu mugore ngenda nkanamwereka ko nagiye nataha akansuhuza nka sister, kunamubwira nimufate nka brother ube sister, nataha rwose ujye umubwira brother noneho se wahahiye rwose ubihindura ikiganiro ubica amazi. Umugabo ageze aho atari ku mugore ibyo arimo guteka sinzi ibyo aribyo, umuntu nanamweretse ko namuciye inyuma ntacyo aransuhuza andamutse neza ambaza aho niriwe. Yaribwirije abisezeraho kuko rimwe na rimwe Satani arahunga iyo twanze kumwumvira. Ariko abenshi cyane cyane izi nsoresore barambirwa vuba, ntabwo bize kurwana urugamba. Ikindi kibazo? Yego, murakoze. Amazina nitwa Mbana nayo, mfite ibibazo bibiri ariko bitari birebire. Icya mbere kiragira kiti ngendeye kuri ariya magambo agera muri arindwi tuvuye kwiga mugabo agomba kuba afite kugira ngo abe umutware. Nda kibazo cyane kiragaruka kujya mbere bivuga ko agomba kuba ari uwahindutse icyarimwe gisha cyane kugira ngo yuzuze biriya bindi. Tekereza ko ziriya nshingano zindi uko nabyumvise birashoboka ko uwo ari we wese ashobora kugerageza kuzuzuza cyane keretse iyi ya mbere, mu gihe ashobora kuzuza izi zindi ya mbere ko uhinduka icyaremwe gisha ahanini wenda umuntu atabyiha wenda biva ku Mana, umudamu we afite iyi nshingano wese kugira ngo abe yahinduka icyaremwe gisha, mu gihe yuzuza ziriya zindi ziri zitandatu wenda iya mbere. Petero ngira ngo icyo yaragishubije aravuga ngo bagore ngo mwerekane ingeso nziza ku bagabo banyu ngo hari izo ngeso nziza nizo zamurehereza guhindukirira Imana, nta kindi yakora sibyo. Ariko ubundi umuntu usohoza biriya bitandatu kiriya cya mbere ntabwo cyamugora, kuko nubona umugabo usohoza biriya bitandatu akabisohoza neza ntabwo aba ari kureba ubwami bw'Imana. Ariko nanjye ndabyemera ko barimo rwose. Ariko niwitegereza ugasanga umuntu usohoza biriya bitandatu akenshi aba ari umuntu w'umunyedini wenda utaratura agakiza ariko afite ahantu ahurira n'Imana. Ubundi umuntu w'umupagani ubaho ntasambane, ntasinde, ntagire, ntarwane cyangwa ngo agire amahane gusa, kuko hari n'abantu batarwana ariko bagira imico mibi. Numubona uzacekinga uzasanga hari Imana iri mu buzima bwe mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Icya kabiri ndumva ibitwize ni bijanye cyane n'imiryango yego cyangwa se umuryango leadership, uburyo umuntu ayobora umuryango bifitanye isano ki na leadership y'itorero. Na leadership y'itorero okay, isano ikomeye cyane kuko nusoma mu Efeso ibice bine umurongo wa 11 kugeza kwa 16
aravuga ngo nuko iha bamwe kuba intumwa abandi abahanuzi abandi ababwiriza ubutumwa bwiza abandi abungeri n'abigisha kugira ngo abera batunganirizwe kugabura iby'Imana no gukomeza umubiri wa Kristo ngo be gukomeza kuba abana bateraganwa n'imiraba y'imyigishirize n'ubwenge bubi bw'abantu n'ibindi nk'ibyo birakubwira ngo leadership y'itorero niyizatoza urubyiruko kuzamuka bitegura kuba abagabo nk'uko Imana ibashaka niyizatoza abakobwa kuzamuka bitegura kuzavamo abagore nk'uko Imana ibashaka niyizatoza abahungu n'abakobwa bemeye kuzabana kwitegura kubaka ingo zihesha Imana icyubahiro leadership y'itorero ifite mu ruhare runini ndetse nureba mu bimenyetso biranga amatorero afite imbaraga hari intuza tujya dukoresha iyo twigisha abapastori wacu na ka instrument twadevelopye aho twigishaga muri teoloji ubundi hari ibimenyetso bigera kuri 16 biranga itorero rikora neza ntabwo ngiye kubiba hano nako sinabitondetse neza ariko kimwe muri ibyo ngibyo no kwita ku rubyiruko abangavu abasore n'inkumi abagabo n'abagore n'abasaza n'abakecuru kwita ku miryango donc itorero rigomba kugira programme itangirira hasi yigisha abasore kuzavamo abagabo abakobwa kuzavamo abagore abagore kandi barongorwa n'abagabo n'abagabo barongora abagore batari abagabo barongora abandi bagabo n'abagore barongorwa n'abandi bagore kuko ubugoryi bwaraje itorero rero niryo ritegura abo bantu kugira ngo bazubake ingo nziza aho rero leadership y'itorero ifite mu ruhare rukomeye cyane kandi buriya mbibwire nk'abapastori burya imbaraga za mbere z'itorero urumva posa imbaraga za mbere z'itorero ziba mu rugo kubera iki mu rugo niho bafatira ibyemezo by'ibya 10 iyo umugabo n'umugore batojwe neza bakicara nk'iwanjye rwose byo ni ibintu biri automatic turicara tukavuga ngo twabonye amafaranga angana gutya iki cya 10 njyewe nshinzwe kutwara icya 10 ku rusengero madamu ashinzwe kureba ko nakijyanye kuva tukimariya kuva muri 90 kugeza uno munsi turi umuryango utanga icya 10 iyo se sinyungu y'itorero icya 2 iyo umugabo n'umugore basenga mu rugo bagakunda Imana byongera imbaraga mu itorero kuko bagira umwete wo kugira uruhare mu mirimo y'itorero rero mufite inyungu yose gushyira imbaraga ku bana ku rubyiruko rw'abahungu n'abakobwa ku bagabo n'abagore ntimwite ku bagore gusa cyangwa ngo mwite ku bizana bose mukabigisha ibijyanye n'ibi ngibi rega ari kuri kuri umundende twakwigisha abagabo niyo twakwigisha abagore niyo twakwigisha urubyiruko iyo leadership rero y'itorero naho bihurira ahubwo abapastori mwatangiye kubona uburyo akazi kacu ari kanini reka twumve kuri uru ruhande rw'abajene mfite ikibazo kimwe batwigishije uburyo umugabo agomba kuba umutware w'urugo kandi uburyo tugomba kubungabunga ingo zacu ikibazo cyanjye kiri mu buryo bwo kwiteganyiriza kubijyanye n'urugo yani saving akenshi abagabo tureba muri present na future rero abadamu akenshi bareba muri present rero cyagihe rero umugabo areba muri future umugore akareba muri present rimwe na rimwe hari igihe mugongana mutabyumvikanaho yego rero ikibazo cyanjye kikavuga ngo tese icyo gihe ubigenza gute ugifatamo gute icyo ni ikibazo cyiza buri mugabo wese yagombye kumva biragaruka kuri cya kintu twise communication kuganira njyewe nkunda gutanga ubuhamya kuko nibwo bworohera abantu kubyumva njyewe kuva nashaka umugore ikintu cya mbere communication yatumariye dukora budget y'urugo
urugo rwacu rugendera kuri budget tugira konte ebyiri konte imishahara yacu ihuriraho twembi ntabwo madamu agira konte ye ngo nanjye ngire yanjye tugira konti imishahara yacu ica kuri konti ko twabyemeranije ko twabaye umwe hari abagabo bamwe rero bavuga ati umugore yagiye ati umugore amafaranga arayangiza nkabwira ntoya ibyo ni byo mwishyiramo iyo uri umugabo n'umugore mwumvikana ntashobora kwangiza amafaranga kuko akora ibyo mwumvikanyeho sibyo ko mwakominitse mwemeranya amafaranga mufite uko angana n'icyo azakora ariko kugira ngo iyo future wavugaga kuko wa mugani ibyo uvuga bifitemo n'ishingiro abadamu burya n'abana beza kandi murabizi basa neza pe sibyo se kandi burya abadamu bahararuka vuba nshobora kwambara ishati kinayireba nkabona ikiri nzima madamu akambwira ati ariko ishati uyimazemo imyaka urabona rwose hari ubwo byanditseho atoya abantu bakubona uyambaye bagira ngo se baze bagira ngo iki ntabwo ngewe ndi muri ibyo abantu bagira ni akazi kawe ishati nticitse ntiyanacuye atoya ariko uyimazemo imyaka ku buryo abagore bakunda ko ibintu bisa neza ni kamere y'abagore kandi nayo ni nziza kuko ubundi buriya abagore batekereje nkatwe isi yasa nabi pe ntabwo umva abagabo bashobora kwibwiriza bakaza kuzana ibirabyo nk'ibi bagataka urusengero ni bake twebwe abagabo twabonye intebe abantu bicaraho tukabona mikorofone tukabona ibyuma mambo sawa sawa ariko abagore baza akabata ariko ahantu hakeneye akantu kakadekorasiyon utuntu burya uko basa neza niko bashaka ko n'ibintu bisa neza kugira ngo rero uko gusa neza kuko umugore agera mu nzira yahura n'amasoroyi meza kumva akwiriye kubiwe akaba kubisa amafaranga aguza ibisoroyi yarabizanye kandi mwari musanzwe mufite ibindi haheze ayo masoroyi waguraga iki ategare yayo yarashaje ati yumva agashaka kandi nabona ko utudusoroyi ari twiza burya rero iyo uri umugabo wiyubaha ntutera amahane niba yamaze kugura ibisoroyi n'ubundi ntari bubisubizeyo jya ureba umwenyure ariko kugira ngo ibyo ngibyo bitazagushyira mu gihombo reka nkwigishe strategy amafaranga y'ibyo muzakoreje ujye uyashyira kuri konte ifunze nk'iwacu twebwe tugira konte kura dukuraho amafaranga yo gukoresha tukagira na konte ya reserve itagira na sheki ifungiye ahantu muri banki kandi buri kwezi hakajyaho amafaranga twemeranije umubare w'amafaranga agomba kujyaho buri kwezi iyo konti rero igira umumaro ukomeye kujya kureba ugasanga amafaranga yari runa yabaye ikidendezi ugakora igikorwa cy'ingirakamaro niba ari abantu ugomba gushyingira ukabura bashyingiye niba ari ikibanza ugomba kugura ukabura kiguze niba ari bintu bishya ugomba kugura ukabura biguze kuko urateganya sibyo planning iteka ryose ijyana na budget mu rugo rero mugomba kugira budget yo gukoresha mukagira na budget yayo muzakoresha kera ariko abanyarwanda baravuga ngo akabando k'iminsi gacibwa kare kakabikwa kure sibyo akabando k'iminsi kabikwa kure kaba wariteganirije ariko bibitsaho n'imbe bidashobora kugera na madamu atagera sibyo by the way nk'iyo konte nanjye sinyisinyaho genyine kugira ngo amafaranga azave kuri iyo konte binsaba kujya kuri banke nkasaba agapapuro nkakuzuza nkakora transfer kandi na madamu arimo bivuga ngo twembi ntawe ushobora kwangiza reka buri ibintu byiza byose bigerwaho n'ubwenge siko bibiliya ivuga ngo ubwenge nibwo bwubaka urugo rugakomezwa no kujijuka rero muzabyige ndabona ngo ukiri umusore se uri umugabo cyangwa uri umusore ndabona akiri mutoya nanjye ubwo ako ngako uzakijya ugashyirimo mujye mubiganira kandi buriya by the way iyo watangiye kuganira na madamu kuko ku buryo muzakoresha amafaranga n'utwo tuntu two kwangiza turagabanuka kuko nawe ageraho akajya yumva yuko hari ibintu bitari ngombwa kubigura
kubera ko muba mwabiganira iyo mwemeranyije ko muzajya mugura ibintu bikenewe mukabishyira mu biganiro byanyu mugeraho mukabyumva kimwe ariko bidakuweho yuko ari igihe ugera nkanjye uzitegereze muri iminsi uzabona nambaye za Made in Rwanda nyinshi bene aya mashati nyine niko bayita madame ahura nako mu nzira akaba atari ko kagashati kabera umugabo wanjye akaba aragateruye nagera mu rugo akambwira ati atigeri ishati ndebe kagakubitamo ko nafite amashati menshi ariko nka rumagiho ako sinshaka kumuteza agahinda muteza kikize yayiguze reka nyambore hari icyo bitwaye se so nakuzanira inkweto ujye uzambara umushimire muhakabiza ukwitama umugore ko ari umugore mwiza ibyo byo kuvuga ngo yangije nta yaba yangije n'ubundi niwe yaguriraga uzareba ikintu gishimije ntabwo abagore bajya bigurira bagurira abana n'abagabo n'urugo ahubwo ujye umugenera yo kwigurira kuko nawe hari igihe biyibagirwa katwumva undi yego nyitwa Bineza umwana wo muri uru rugo ngo rero icyo njye nari nshaka kubaza uvuga cyane enda ku buryo bwo mu rugo kuba wenda wabana n'umudamu utamukubita akabazo nagizeho gatoya enda ndatangaho n'ingero nka zibiri z'aho nabaye hari umugabo twari duturanye nigeze akubitaho umugore bukeya urumva noneho abantu baraza bati se bigenze bite nawe ati nta kibazo cyabaye ahubwo namukiranura n'aho yari yakiraniwe namukiranuraga ubwo rero njye nkagira ndetse ubu nimwe nari mwari aho wenyine umudamu wavuze ko umuntu adashobora kumukubita ese hari ikindi gihano ashobora guhabwa ariko kitari inkoni yenda nacyo cy'ubwenge ariko reka mbanze nsubize icyo ngicyo ibindi uze kubisubiza kubibaza nyuma reka nkubaze wowe se baguha ikihe reka dukome urusyo dukome n'ingasire ko nshimye umugore uzamukiranura umukubita urushyi wowe tuzagukiranura dute mbese ubwo tuzatwarira iyo rigoramiye oya reka nkwere iki n'abana ntibagikubitwa muri kino gihe no ku ishuri nta mwarimu ugikubita n'umwana yewe n'inka ntizigikubitwa ngira ngo ikintu gisigaye gikubitwa n'abagore gusa n'abajura kare nkubwire kuvuga ngo umugore ngo wari urimo kumukosora umugore w'imyaka 20 w'imyaka 30 muzicarana ukamubwira utari ko ibi bintu nk'ibi ntukabikore ukagombera kugeza aho ugomba kumukubita ubwo azagomba kuba afite ikibazo mu mutwe ubundi abantu bakuru bakosozwa kuganirizwa abantu bakuru bakosozwa kubereka igikwiriye bakagikora ikidakwiriye bakakireka rero ushobora kuvuga ngo ariko ngo yarandambiye oya ntuzarambirwe kwigisha ku buryo umuntu wahinduye imitekerereze arutuwahatiwe imyitwarire runaka ibyo byo ariko noneho muzabyige kuko Imana mu bintu Imana yanga hamwe na divorce uzasome Maraki bice 2 iravuga ngo nanga batwikiriza urugomo umwambaro wawe bishaka kuvuga iki wakubisa umuntu azana imibyimba ariko umunsi ukurikiyeho agenda yitwikiriye kugira ngo urugomo wakoze rutaza kugaragara Imana ikavuga ngo ibyo ndabyanga ngo ndabaye umugabo wo guhamya ibyawe n'umugore wo mu buto bwawe nanga abatwikiriza urugomo imyambaro yabo bakazana amarira ku gicaniro cyanjye Petero akandika ngo bagabo mwitondere uburyo mufata abagore ba mugirira abagore banyu ngo kugira ngo amasengesho yanyu atagira inkomyi Imana ni protector w'abagore n'abanyantege nke so ntuzakinishe gukubita umugore ngo ntiyumvise ese ko Imana itadukubita twumva neza kubarusha ubu Imana ifashe inkoni uko twumvise nabi gakubita ninde wabagihagaza reka dukure tugende nk'abantu b'Imana niyo mpamvu nabwenerega buriya ibindi mbo kubigisha ni iby'abantu b'Imana Yosuwa yaravuze ngo niba muzakurikiza imico ya basogokuruza ya indi yo hakurya ya rwaruza cyangwa muzakurikiza iyabiki igihugu murimo
ariko jyewe n'inzu yanjye tuzagendera mu mategeko n'amateka y'Uwiteka Imana yacu. Murekere twige Bibiliya tuve muri ibyo by'umuco. Ntabwo umugore akosozwa inkoni nkuko natwe tudakosozwa inkoni. Ese twebwe turi intungane? Ari ugukubita najya mpora nkubita abagabo kurutwa nakubita abagore mu bijyanye n'urugo. Ariko abagabo twe twamaze kwiyemeza yuko turi fine nta kibazo. Umugisha mfite nuko uyu munsi ndimo nigisha abagabo n'abagore bahari. Ariko natwe tugira amakosa ko ntawe udukubita. So icyo ngicyo yego. Uwo nguwo rero wakosora watunganya umugore we ni umunyamafuti. Nuko abantu barakubwira ngo amafuti y'umugabo ni bwo buryo bwe. Nkunze kubwira abantu amafuti ni amafuti, yaba y'umugabo yaba y'umugore ni amafuti. Murakoze kuri icyo. Yego. Urakoze kuri icyo. Hari igenda nshobora kuba nabariza benshi nabo. N'ubundi oya ugeze nkuze nagira ngo ni wowe rwose. Ahubwo njye tunabanye neza sindanamukoraho. Mbo icya kabiri ni ikijyanye n'icyo ubuse kubana byo nibite aho simpazi. Ariko muri bibiri hari aho bivuga ko ushobora kwita umwana w'umunyafu yakoze ikosa. Sinzi ko gitandukanye n'icyo cya mama we. Umwana buriya iminyafu ku mwana aravuga ngo umunyafu ngo ukura ubupfapfa mu mwana. Biriya nanjye hari aho mbyemera, nubwo amadisipurine y'ubu ngubu atubuza kubacyaha no kubakosora, ariko abana burya batandukanye n'abantu bakuru. Hari igihe umwana atinya umubabaro w'umubiri kuko aba atarumva neza. Uzarebe umwana umubuza gukora ikintu akagikorera icyo kamuruti ntukore kuri uriya muri rudashya umunota ukurikiye ukumva arira yakozeho. Akenshi abana bakosorwa n'ibyo bumvise sensation physique, mbese akamenya ati koko iki kintu kigomba kuba ari kibi. Ariko ntabwo ariko abantu bakuru bameze. Ubwo rero n'abana ariko kubera ko ariko amabwiriza n'amategeko asigaye ameze. Ariko hari ikintu kimwe nabonye ku bana, niyo umwana utangiye kumubwira ari muto akabona ubundi wajya kumusekera wajya kugira uti ariko ukamubwira uti ibintu ntuzongere, atangira kuvuga ati ibintu bigomba kuba ari bibi, nabonye papa akambije agahanga iyo mbikoze. Ubwo tuziga kubakosora tutabakubita, kuko n'ubu uri muri Amerika ugakubita umwana ahamagara polisi ikamutwara kugira ngo uzamugarure. Umwana wagiye muri serivisi sosiyali ya Amerika kugira ngo bazamukugarurire. No mu Burayi niko bimeze, umwana wahamagaye polisi kugira ngo azagaruke. Ni umugisha w'Imana. Uzi ko bagutwara umwana wawe ntacyo wabuze, bakagenda bakamuha umuryango batagira n'icyo bapfana, bakakurerera kandi utarananiwe kwirera ngo nuko gusaba mukubise inkoni. Ahubwo ububi gusa akabaho nabi. Kandi umva nzi umudamu umwe muri Suwede, we nta nubwo yanamukubise yaramutonganije gusa, umwana arivumbura ahamagara polisi. Ayayaya byabaye birebire, umugore aragenda asaba imbabazi arabahendahenda, hamagara umwana amusaba imbabazi batoya turamutwara. Wowe kuba uvuga nabi uyu mwana ntabwo afite kirima yo gukuriramo, haramutwaye. Ariko bigeza umwana yisubiraho aragendera avuga ati rwose buriya narabeshye, mbese narabeshye mama ntiyayo, kuko yabonaga aho bamujyanye agiye kumererwa nabi kurutaho. Bagera aho barabireka, ariko biba birebire. So n'abana twige kubabwira neza, dutangire kubatoza kugendera mu nzira z'Uwiteka. Ariko n'umucisha w'akanyafu ntuzakubite cyane. Abana bo ndibwira ko ntabwo turagera aho abana bateza ibibazo cyane. Ariko niba wari muri Amerika uzitonde, ko ndabona ukiri muto wasanga nawe ariyo urimo kujya. Nugera muri Amerika iminyafu uzayireke, kuko abaho barakanuye ashobora kuguhamagarira polisi bikaba bibi. Twumva undi. Murakoze cyane. Nitwa Bisenga. Yego Bisenga. Mfite ikibazo kuri iyi namba ya kane yo kuba umurengezi. Hari igihe ugira ibyago ukaba warashatse nabi, kandi gushaka nabi tuvuga ni ugushaka umugore w'amahane. Uzwi
muri quartier uzwi hantu hose kuko ari umunyamahane ico gihe rero iwaye umurengezi wiwe barakuvuga ngo dore yatwawe umutima azagendera amafuti y'umugore we ico gihe wabyitwara mwute ikijanye n'ico be yacu muri uburyo rero hariho n'umugore nyine ubufite nk'amahane ukaba ufite ababyeyi bawe uzi umugore wawe ko ari umunyamahane ku rugero ukaba ufite nka mukecuru wawe ni umupfakazi arashaje nta handi yoja ni mu wawe agomba kuba yaba mu wawe umugore akaguhitishamo ngo nimba adasohotse nje ndasohoka kandi uzi kuko ni umukecuru cyane nta handi nta bundi bushobozi ufite bwo kumushyira mu yindi nzu mwari mugomba kubana ariko kandi bigaturuka kuri ya mahane ya wa mugore uyazi neza wabyitwara mute murakoze umva nkubwire icyo kibazo nakibonye nkiri umuseribateri mu bagore batatu nasengaga imana ngo izandinde n'uwo arimo imana mana uzandinde abagore batatu umugore unywa inzoga agasinda umugore usambana n'umugore w'umunyamahane rero mbajije ngo wabyitwara mute ntabwo mbizi uretse gusenga imana gusa ukavuga ngo mana aha naragendesheje urumva principe zose turimo kuvuga aba yazivuyemo icya mbere twabonye yuko umuntu agomba kwita ku muryango mugari including abo wabi wawe w'umugore n'abi wawe w'umugabo none uzanye umugore wirukana nyirabukwe surambwira ngo umugore nkubwire ngo iki ubwo wihambiriye ku mugozi mubi nyine uwo mugozi mubi rero ubwo uzagerageza ushake ukuntu ubaze imana uko ubigenza hanyuma niba yanga mama wawe ukabura umwana w'ikinege ubwo nyine uzashaka ukuntu witera icyuma usenge ukorere menshi mama wawe umukodeshereza ujye umuhahira umuhe n'umukozi ariko ubanda karamata n'umugore wawe w'umunyamahane ubwo rero ariko hagati aho ngaho reka nkubwire ikintu kimwe buriya nta munyabyaha udashobora gukizwa uriya mugore niwicara ukamwegera hari umusore umwe yari afite umugore rwese kabisa yari tafu nayoganije ni umwami w'abagiriki witwa Alexandre yari afite ifarasi yitwaga Bucephale umuntu wese wayuriraga yamukubitaga hasi hanyuma bukeye Alexandre Rogra yari akiri umwana abwira se iriya farasi yananiranye wayinyihereye nayombwira ko ari wowe uzanzungura ku butegetsi ku ngoma iriya farasi nigukubita hasi ugapfa nk'abandi yakubise hasi arambwira ati oya yimbe sinzajya nyigendaho aravuga ati nunyizeza ko utazayigendaho ndayiguha arayimuha ariko icyo Alexandre yashakaga gukora yashakaga kwiga uburyo iyo farasi abantu bose bakundaga ariko iruhanye yashakaga kumenya icyitera iyo mico mibi arayitwara aza kubona yuko iyo farasi yatinyaga igicucu cyayo iyo yabonaga igicucu cyayo kiri imbere yarasaraga atangira kujya yigendaho iteye umugongo ireba mu zuba kuko iyo ureba mu zuba igicucu cyawe kijya inyuma abona iyo ayitwaye igicucu kiri inyuma igenda neza atangira kuyimenyereza kuyigendaho ireba mu zuba irabimenyera ageze aho kuko yari imaze kumenyera ko ayigendaho akajya yigaburira ikamukunda yeza aho ngaho akajya yigendesha igicucu kiri mu ruhande ariko yahindukira gatoya ikiterera hejuru akayikomakoma akayihumuriza igeze aho irabimenyera n'igicucu ikakigenderamo rero buriya nkubwire niba umuntu warongoye umugore w'umunyamahane kandi ko kakaba adashaka gusenya uretse ko bitoroshye ku buryo abagabo wabona amahane y'abandi bagabo ariko amahane y'umugore ntabwo byoroha kuyihanganya kuko dukunda kubahwa niyo mpamvu Imana yabwiye abagore ngo mwubahe abagabo banyu rero iyo wamize icyubahiro cyawe ukihangana
uriya mugore ukamwicaza ukamwitira rwose buriya ku yari mama nawe yagombye kuba mama wawe uzahitamo ko dutandukana ugende cyangwa uzemera ucishe make yatubane ese ubari mama wawe uri hano ntimwabana uko ugenda umworoshya gato ukamwumva ukamenya iyo mico yaho ituruka n'izo ngeso mbi hari igihe uzamwurura bikundi ngewe nkunze kubwira abantu nti Imana uwizaguha wasinze ikamuzana burya nuko ari wowe uzamubera mwarimu ukamucungura agakira ariko kenshi ntabwo tuba twiteguye gukora uwo mwitozo sibyo kandi burya umuntu wese iyo ari muzima mu bitekerezo uramuhana buhoro buhoro akagenda ahinduka bizagutwara igihe ariko bizakunda yego gira ngo ibibazo byashize baracyahari da aka banyita rwa ngampuye munyamahoro iri yego wiri atubwiye kwimika imico ya gikristo mu ngo zacu ariko ikibazo cyanje kiri gute ese imico ya gikristo n'imico yacu ifitanye isano gute urugero urabona akenshi ni nka confusion abantu benshi bafite ubu dukoze ubukwe turashoje tugiye gukora reception turasubiye tugaruye umufomoro ese iyi mico yacu mugaruye umufomoro umusa imisango bifitanye isano gute n'imico ya gikristo bon reka twumvikane imisango nta kintu yica mu muco wa gikristo hari n'ubwo abantu bakubwira ngo ariko ngo abantu barabeshya ngo abantu bagira bati buriya ubundi kintu ikinyoma imana yanga ni bya bintu beshya kandi harimo inyungu yindi izavamo ariko no mu rundi ruhande nanjye njya mu bukwe nkaba umukwe mukuru nkasaba abageni nkabasabwa ese ubundi ku cyaho Kristo tugomba gukora imisango irimo ibinyoma ni ngombwa ntabwo ari ngombwa njyewe hari n'ubwana ngo none se ubwo ngo wafata umugeni ukamutanga gutya ngo nkutanga ikintu mwahararutse yo njyewe rwose ushobora kuza nkakwakira neza kamwirutse rero twari tuje kubasaba umugeni icya mbere nk'abanza nko kuriramo bya bindi babeshya njyewe yarege wasabwa umukobwa nawe ni yewe uwo mukobwa arahari pe kandi ni mukuru ntabwo ari umwana nta nubwo yagiye kwiga arahari nta nubwo yabaye umubikira turamufite ariko si muguhaye mbwira impamvu naguha umukobwa wacu ukamutwara mbwira uwo muhungu umunsobanurire neza tugaheraho tukaganira akubaza ibintu byinshi si ikiganiro baba bashaka reka twige kuganira nk'abakristo twige kuvuga imana dukore imisango rwose irimo imana nkubaze se uwo muhungu ndatira uwo muhungu numve wabonye ibintu bitatu imana yavuze kuri Aburahamu ngo azatoza abana be kugira gute kugendera mu nzira z'Uwiteka icya kabiri azatoza abana be kugenda akiranuka azatoza abana be guca imanza zitabera bahanze umbwira uwo muhungu ni ingirakamaro mu gihugu ugatangira rero uko rwose nkanakurushya kuko twebwe mu Rwanda hari abasore bose barangije za sogonderi baca no mu itorero ry'igihugu bakajya kwitoza gukunda igihugu no kugikorera banze umbwira uwo muhungu yaba yaratojwe gukunda igihugu no kugikorera nshakira mu rubyiruko bangana bambwira icyivugo cye rwose ntimwa murimo kuganira bakagihimba bakagishaka kuko uwo muhungu we ntabwo aba yemerewe kuvuga nta mukwe wivuga kwa sebukwe ibyo mu kinyarwanda birazira ariko ushaka mugenzi we nyine ukabaganiriza njyewe rwose ndabaganiriza dushobora no kumara n'isaha ntarabura icyo mbaganiriza ahubwo ko mumbwira ngo uwo musore wanyu ngo munshakire muri abo bantu bacu uwaba amuzi namutangira ubuhamya bwiza nanjye ndabyemera rwose ntimwamuganiriye
se muri abo bantu mwagendanye nta mu pastor urimo naduha ubuhamya bwa twumve ko yamenye Kristo akaba ari ningira kamaro mu itorero muha murimo kuganira impamvu tuganira kurya no kugira ngo bitagaragara ku mwana wacu tumutanze nk'inzoga yashaririye nkuko bavuga mu Kinyarwanda ariko ubundi mushobora kuganira mudashyizemo ibinyoma ariko biryo byo ntabwo ari ibintu byagombye kuba ikibazo ngo twishe umuco wacu wa Gikristo nta kibazo kirimo kirya cyo rwose oya iyo byise inzoga ariko itarimo alukoro ariko ntimukajye gushaka ibintu byo kuruhanya bo niba umuntu avuga ati hano nabazaniye inzoga akazana kino gicupa cy'amazi uretse ko kenshi bazana icya coca cyangwa icya pure heaven ati hano mpafite ino nzoga ushobora no kubihera nkabwira ndetse unzaniye inzoga ndi pastor urumva turi buyinywe ubwo icyo gihe nyine asubira ko abatega tuba twabuze ijambo ryo gukoresha ati ni ati nta musemburo urimo byo ni ukwiganirira ni ukubura ijambo ry'ikinyarwanda ribivuga ariko kuvuga ngo bazanye inzoga wese ntububibona ko atari inzoga ega nimugashaki bibaza aho bitari ibyo utwo ni utuntu twahovyeho byo nta kibazo kirimo ahubwo ibyo by'umuco ngewe nahoze nibwira ngo ikibazo yenda kumbaza ni umuco n'ubukristo ko burya umuco wacu nawo ugiramo ibintu byiza tugomba gucungura tukabigumana ariko ukagiramo n'ibindi by'ibyaha tugomba kureka ahubundi umuco wacu burya umuco ni isura y'abantu burya abantu Imana yaremye yabaremye mu ishusho yabo n'imico bakora iza irimo urwo ruhande rw'Imana rwiza ariko kazamo na rwa ruhande rwazanywe n'icyaha ruzanamo imico y'ibyaha naho ubundi umuco nta kibazo ngo rero rwose nibavuga imisango mujye ntimugashakisha ibintu ariko cyane cyane abenshi babivuga asaba bicaye imbere yacu nabo bazanyigane bajye biga gusaba no gusabwa mu Gikristo uzi ukuntu abantu bakunda nk'abajene b'abakristo uzi ukuntu bakunda iyo nababereye umukwe mukuru ari rwose pastor azi kuganira kandi bikaguma mu murongo wa Bibiliya cyane tuzabyige ariko ducungure umuco tugumane ariko tuwucungure tujye tuvuga ibintu byubaka n'abantu sibyo nk'ubwo ushobora kuza gusaba umukobwa wanyu nkabwira noya nimuhanze mumbwire iwanyu mukunda abagore banyu muhanze mumbwire imico y'iwanyu uko iteye tubwire niba abagore b'iwanyu mubitaho ubwo nkaba ndagushyogoje nyine tukaba turaganiriye kandi turimo turigishirizamo abantu reka twumve ndi hari undi wari wafashe mikorofoni hariya reka kugiye kwiyongeza ni gato gusa ntago wagakomejeho kasigara katarangiye hari aho wavuze ngo ni wowe utanga icya cumi madamu akareba ko cyagezeyo ndagira ngo mbaze niba nkorana wagakora agitanga ryari njye nagitanga ryari kugira ngo ni ngombwa ko ari njye ugitanga oya ni ubwumvikane ashobora kuba ari we ubikora ashobora no kwitangira icye nawe ukitangira icyawe uko muzemeranye ariko harimo ariko twebwe icyatumye tubikora dutyo hari igihe abantu baba negligee hari igihe abantu barangara ukamara n'amezi utarakijyanye uwe rero icyo ashinzwe ni ukumbaza ariko icya cumi cy'uku kwezi warakijyanye nibyo gusa kuko twebwe nakubwiye ko tugira konti imwe umushahara wa madamu n'umushahara wanjye bihurira muri konti imwe tukagikataho icya cumi akijyana wakazambaza niba narakijyanye kugira ngo tutazibagirwa tugaherana icya cumi cy'Uwiteka uwo ni umurimo w'abagabo n'abagore yego iyegereza iyo mikorofone ni kijyanye na biriya bya divorce yego ese nk'iyo ngashaka umugore none yashika akaba gito agasohoka urugo akaruta agashakwa ahandi yego nyuma yaho ngaho se nemerewe gusubira gushaka undi cyangwa nzategereza azapfe mbone gushaka undi ahubwo icyo ngicyo kiri mu bintu njya rwose mvuga numva mana mu itorero twari dukwiye kuzashyiraho za kategori wewe uri umugabo uri hano umugore aribwirije arahagurutse aragutaye
aragiye ndetse yishakiye undi mugabo baramamye bigiriye muri Norvège cyangwa musanzeyo uti rero ngiye gutegereza umugore warongoye n'undi mugabo uramutegereza ngo azagaruke kugira gute gyewe ndi pastori wawe ngira ngo nana duhora nkabwo nduva ibyo byose wowe nta ruhare wabigizemo reka nkusezeranye wongere wishakira undi mugore ntabwo uzamutegereza kuko umugore warongoye n'undi hari ikintu kimwe nigeze kubona umuntu yavuye ibugande padiri waho umukobwa yakundanye n'umuhungu yari yararongowe officially no mu rusengero bajyamo muri Uganda aho baca mu rusengero n'ubwo bari baciye mu mategeko noneho bajya kwa padiri barasezerana umuhungu araza ageze mu Rwanda yishakira undi mugore barasezerana banasezerana ku rusengero rwacu ariko nari ntaraza noneho mbona umugore aje arambwira ati rero ati padiri yambwiye ngo nze muzanira testation yuko uyu mugabo yasezeranye mu rusengero n'undi mugore ndahunga nteka nkora nkite mbaza abantu barambwira ati ariko umuntu koko hano yarasezeraniye twebwe rero kubera ko tugira ibitabo twandikamo abageni buri gihe musubira mu bitaro mu bitabo nsanga gira ngo nko muri 98 nkaho uwo muntu koko yarasezeranye baranasinya mu gitabo yataye umugore ibugande ahageze yigira umusore baramusezeranya umugore arambwira ati ugiye icyo nkusaba ni kimwe nyandikira testation yemeza ko yasezeranye mu itorero kuko padiri yambwiye ngo ni nsanga yarasezeranye mu itorero akaba afite undi mugore nze nanjye nsezeranye ndabona ni uwe kwa testasiyo yuko uyu muntu yasezeranye singiye kugusezeranya ariko ngiye igenda rero niba umugore yaragutaye kagenda agashakwa n'undi mugabo ko kukawubizi ko yarongowe use tuzakubuza kurongora ngo utegereje umugore watwawe n'undi mugabo ngo tugiye gusengera uwo mugabo apfe ngewe nakore kukongera ugashaka undi kuko hariho ngirango za marije tugomba kuzashyiramo zikajya zorohereza abantu ariko nasanga barabigize mu ruhare avuga ntoya ibi ngibi niwe wadivorushije ntabwo turi bugusezeranye ariko iyo ni imitekerereze yanjye icyo nendaga kugusubiza ni kimwe wemerewe kurongora ariko nk'uko nigeze kubisubiza mbere ushobora kugira ikibazo mu gusezerana mu itorero ariko mu maso y'Imana nta kibazo ufite uzarongora kandi hano rwandubwira ngo ubuse ngo urwo rw'Imana izaruha umugisha n'uyumvira ukagenda uko yategetse Imana ntigishingira ku byaha twakoze kera by the way ushobora no kuba ari nawe wateje icyo kibazo ariko wagera imbere ukavuga uti mva rero nigeze gukora amahano nda divorce umugore wanjye yararongowe ahandi none Imana umbabarira ibyaha byanjye aho utangiriye n'Imana niho itangirira cyane buriya imitekerereze y'Imana ntabwo ari iy'abantu ntabwo bizayibuza kuguha umugisha niba koko warihannye ukagaruka mu murongo wayo aho itangira umugisha ariko ntimuzabigira umuco ngo muvuge ngo tuzabanza dukora ibyaha niturangiza twihane ibyo wabona bikugwirira ntiwabona ubikora ubigambiriye reka twumve undi nitwa Ndabaramiye mfite ikibazo kimwe shaka kubaza watubwiye kuba abatware beza mu mago yacu mu ngo zacu cyangwa se mu ngo zacu yego utubwira n'inshingano z'umugabo mu rugo ariko hari kimwe shaka kubaza kugira ngo umuntu akomeze abe umutware mwiza mu rugo ibanga ryadufasha ko ku rugo ni ikintu kigari kandi gikomeza yego rero ibanga ryafasha wa mutware gukomeza kuba umutware mwiza muri rwa rugendo rwose rw'umuryango murakoze bo ntabwo ari rimwe ariko nshobora kukubwira abiri y'ingenzi buriya ubundi urugo umetirije ibi bintu bibiri ngiye kubabwira rwakorohera icya mbere kuguma mu murongo w'Imana mu bintu byose sibyo nicyo nita kugira Imana ikaba iya mbere mu rugo rwawe urugo rusenga urugo rugendera ku ijambo ry'Imana
urugo rwubahisha Imana ubutunzi bwabo, urugo rwubahisha Imana igihe cyabo, urugo mbese rufite Imana at the center, kuko burya Imana niyo foundation y'ubuzima bwiza, including n'urugo rwiza. Sibyo? Icya kabiri, kudevelopa, guteza imbere communication yubaka. Buri cyumweru binagukundiye buri munsi kuganira n'umugore, sibyo? Ariko ubundi byoroshye gutya, iyo ubyutse mu gitondo madamu akuryamye iruhande ukamusuhuza ukamubwira uti waramutse, ariko waramutse umeze ute se, uramutse ute, ndumva meze neza, uyu munsi se urakora iki? Ndakora ibingibi, ndakora ibingibi, ndakora ibingibi. Wese urakora iki? Ndakora ibingibi, ndakora ibingibi, ndakora ibingibi. Dusenge, mugasenga, mugakaraba, mukajya ku kazi. Nimugoroba mwataha, wiriwe ute se? Byari bimeze bite bya bintu wavugaga byagenze bite? Iyo mudevelopye ako kamenyero ko kumenya uko ahagaze n'uko uhagaze, rwose nibyo mupanga byose, communication burya niyo yubaka urugo. Imana ni fondasiyo, sima, cement ikomeza umugabo n'umugore ni communication. Ibyemezo mwafashe iyo mpamvu nyambwira abantu yewe mu bintu nsenga Imana kandi mpora mbisaba n'umugore wanjye nyamubwira abantu maze yumfasha gusenga nzapfe mbere wowe nyuma yanjye uzi impamvu ntabwo numva ukuntu nasubira gushaka undi mugore. Nibwira ko umugore wanjye apfuye gushaka nabireka. Sinibona ndi mu bagore ndimo gushaka kongera gukunda undi, niyo nanamubona. Nibaza ukuntu nzatangirira kuri zero, tukongera tukiga kuganira ku bintu byose, tukongera tugahuza ibintu byose. Imyaka byamfashe kugira ngo tugere ku rugero tugezeho. Ituma numva ntasimbura. Rero igituma urugo rukomeza nako kamenyero wa developye ko kuba umwe n'umugore wawe buri munsi mugenda mukuramo ibibatandukanya mukubaka communication nziza kugeza ahantu ushobora kureba gutya akamenya icyo mvuga kugeza igihe ashobora kugira gutya twa twicaye ahantu yanshinga mano nkamenya icyo mbwiye kurabizi burya igihe wowe wicaranye na madamu abagabo tukajya mu biparu biri serious cyane twiga niba perezida runaka azatorwa cyangwa atazatorwa kandi abagabo bageze muri bene izo mpaka birashyuha kabuga agira gutya nkumva iyo numvise nkandagiye ku nkweto menya ko ambwira ngo ariko twatinze dutahe kandi ubwo ikiganiro cyarangira ahita nsezera kuzashaka umugore rero uzamenyera akamenya utugeso twanjye akamenya ibyo nkunda akamenya ibyo nihanganira n'ibyo ntihanganira igituma ubimenya nuko muba mwaraganiriye akamenya ibyo ukunda akamenya ibyo wanga akamenya ibyo ushima akamenya ibyo ugaya akamenya ukuvuga akamenya nuko gufata sibyo biva hehe muri communication kubwirana byose twigeze kubona amategeko anagenga communication ubwo mugasubira muzabibona twumva ikibazo cya nyuma ndabona saha yageze Je banyita Harera Juste ndakubaza ikibazo kimwe kijanye n'ubuyobozi kuko tuba tuvuga umuyobozi mu rugo nyibuka titre ya mbere watangizanye ejo waravuze ngo uko umuyobozi aba ameze niko n'abayoboye bagomba kumera uravuga ngo igihugu uko umuyobozi ameze niko gisa niko kigomba gusa n'abayoboye n'itorero ngo niko rigomba gusa kuko umuyobozi ameze no mu rugo nago uko umuyobozi ameze niko nago rugomba gusa cyane none se rero igihe umuyobozi mbese mu rugo cyangwa sitorero cyangwa igihugu abayoboye rero inama woheza babandi ndetse batumva mbese uko ya miyoborere y'umushumba akaba yo tekereza ukwe cyangwa se uburyo muyobora iwa kumva ko atari byo inama buheze uwo muntu kuko iwe wenda karareba abandi bayobozi
cyangwa se akareba abandi uko bayoboye kandi azi ko ari mu nshingano z'uwo muntu kugira ngo abashe gusa nawe uwo wamuheza gute kiye gitekerezo kugira ngo abashe kuba nawe yasa n'uwo mushumba umuyoboye bo mbere yuko usa n'umushumba uzabanza urebe uwo ari we sibyo ntuzishushanye ku mushumba mubi kuko icyo gihe uzasa nabi ariko icyo nendaga kukubwira ufashe urugero rw'umushumba ariko hari umuntu ngira ngo niba nakumvise neza udashaka kumwumvira nibyo cyangwa sibyo nuko no mu rugo ushobora kubura umugabo ariko umugore akaba adashaka kukumvira icya mbere ubwo biragaruka kuri bya bindi nigeze gusubiza genzi wawe w'umugore w'umunyamahane erega burya kenshi bipfira mu iteruro sibyo reka tubanze twumvikane kuri iki ngiki ahubwo bo duhere kuri ya mico ya basogokuruza bo hakurya ya rwaruzi nkuko Yesu yavugaga niba umuntu yaragiye agaterura umugore ngo nuko ari uwo mu muryango w'inshuti Imana yabigizemo uruhare uyu muntu bigeze basenga baravuga ngo twarasenze dusanga uyu mugore ari we udukwiriye akenshi hari abantu barongoye abagore kuko ababyeyi bababazaniye ariko ntabwo Imana yabigizemo uruhare gutoranya nabi bibaho pe kwibeshya ku mukobwa ngo nuko ari uwo kwa kanaka nta wibyara umukobwa ashobora kuba uwo kwa pastori akaza ari indaya yabigize umwuga bibaho so niba baragutoranije umukobwa ngo nuko ari uwo kwa kanaka hanyuma bikanga iyi niyo mpamvu mvuga ngo iteka byagombye guhera hahandi hasi no mu gutoranya ubwiye Imana ngo Mana untoraniriza umugore kandi nubona ngiye kwibeshya ubu bukwe uzabwice ukabivuga ubikwiye ku mutima irabwica pe irabwica rwose umukobwa yigeze kumbwira arambwira ati pastor ati biriya bintu bigisha birakomeye ati numva ati mfite umufiance ati ariko numva nshaka kubimwapulika ati numva sinzi impamvu ati numva hari ikintu kitarimo gufata ndabwira ndega nkwere iki reka tubisengere tubwire Imana ngo Mana uyu mukobwa umuhumura amaso umwereke uyu muhungu uko ari witeguye ko nimukwereka uko ari uzamureka ati rwose ninsanga adahuye n'ibyo nshaka nzamureka turasenze aciye iminsi aragenda agiye ku kazi yari afite imashini ziriya za computer barambwira ati rero uyu munsi ntabwo turi bukorere ku kazi turakorera kuri tele ati ubwo tugiye gukorera kuri tele reka iyi mashini nyisige kwa fiance ndaza kuyifata nimugoroba tuvuye ku kazi aragiye kwa fiance arakomanze umukozi akinguye amukubise amaso abona umukozi arijimye aho ati ko mbona udashaka kunkingurira niba nta kibazo arakingura abaratanije nyine ku cyumba cya fiance nyine kuko umuntu wari wamenyeranye arakomanze fiance ntiyakingura akomeza aragoma ati rwose kudakingura kingura hari ikintu ushaka kukubwira umuhungu arakingura abona mu gitanda cya nyamuhungu haryamyemo inkumi nta nubwo yamubwiye icyo yamushakiraga yaragaze ayikubise amaso arakata aramubwira ngo mwirirwe computer asubira mu rugo ayibika mu rugo ajya ku kazi ahita amusezerera amubwira ati mva ibyanjye nawe twabirangije araza arambwira tuzi wa muhungu ati naramufashe naramwifatiye ati Imana yampumuye amaso inyereka ikintu ki ntari muziho nagiye nsanga yararanye undi mukobwa mu gitanda ati kandi mu bintu ntazihanganira n'icyo kirimo yavuga iyo wasengeraga se uko Imana iguhumura amaso ukabona ikitagenda yakikwiriza noneho ufata ibyemezo byawe rero nkubwire uyu mugore uzakunanira akenshi ntabwo Imana yagizemo uruhare mu kumukuzanira kuko Imana yaravuze ngo ntabwo muzansaba igi ngo mbahe sikoropiyo
ntabwo muzansaba umugati ngo mbahibuye ntabwo muzansaba ifi ngo mbahe inzoka uzi icyo bivuga iyo bishyize mu rugo wasabye umugati baguhibuye agakura amenyo wa mugore uza akagukomerera neza neza amenyo akagushira mu kanwa ntabwo uzasaba ifi ngo aguhe inzoka ya ndyarya iza pe ikakumaramo ubuntu bw'Imana ntabwo uzasaba igi ngo aguhe sikoropiyo ikuruma ntabwo ariko Imana ikora ariko ikibazo dufite mu bijyanye no gushaka akenshi dushaka muri ya sistemu Yosuwa yavugaga yaba zamana zo hakurya ya rwaruzi ya mico y'abasogokuruza ngo umukobwa n'uwo kwa kanaka noneho haje n'izindi ngeso kubera ko bamwe muri mwebwe muri mu buhunzi arajya muri Amerika mu gashipinga numvise abana baho niho babyita muno gushipinga umuntu akicara uri muri Amerika umukobwa yibera mu nkambi hirya iriya za kiziba cyangwa se za mahama cyangwa za hehe ntacyo umuziho habe na mba ugashipinga uzuzanye iki cyo ni ikibazo mujye mubanza mubaze Imana ariko Imana niba warabajije Imana koko ikamuguha ukabona araje ukabona ntahuye nuko washakaga jya umenya ngo burya n'uwo wasengeye ntabwo Imana ijya iduha costume oya iguha tisu kabwira ngo uyu mukobwa ndamuguhaye genda umureme mu mugore ugukwiriye uzo kumureme mu mugore ugukwiriye communication kumbwira ngumva rero hari utuntu njye mbona ukunda ariko jyewe ntazihanganira kandi utangire hakiri kare kuko buri ikintu cyica ingo nyinshi mujya gukosora ingeso zaramaze kumera zarabaye igiti cy'inganza mu rumbo buriya nka wa wundi wavuga w'umugore w'umunyamahane rugikubita mukire na fiance buri izo ngeso yari azifite ariko ukazirengagiza kuko nyine ngo muri mu rukundo tangira umugore uti mva rero mubwire ubwo uguje ngo tubane hari utuntu nakubonyeho ukunda kuvuga utereye hejuru ungiriye neza wabyiha ntakiri kare kuko si nkunda umugore uvuga atereye hejuru hari utuntu nakubonyeho ugira agakungu n'abasore kandi si nkunda umugore ntabwo nifuza umugore uzahora mu gakungu n'abagabo uza amatelefone ari hano hanze ukuntu yamaze ingo unagenda ubukungu bw'abasore umugore ufite umugabo ajya mu gakungu n'abasore akuramo iki bimubwire hakiri kare umubwire kubyanga kandi niba muzabana byihaye hakiri kare rugikubita nawe uramuretse abigize ingeso ubonye zimaze gukura ngo niba ugiye kuzikosora hari urugendo tugomba kwiga kugendamo kuko n'umugore wahawe n'Imana ari byo ugomba kumukosoraho utamukubise ukamwicaza mu kaganiro ukamwira uti ariko mbona hari ukuntu buriya ugira n'ubunebwe ukabimwereka wagerageje ukajya ugira gutya kandi ukabimubwira mu rukundo buhoro buhoro uzagenda umurema mu isura ushaka avemo umugore ugukwiriye kuko ushobora gutereka umukobwa hano akarongorwa na aposo hakavamo umugore utandukanye n'uwo yaba we ari gihe w'umurongoye kubera iki hari ibintu aposo akunda gihe nshobora kuba ntakunda sibyo hari ibyo nkunda nawe ushobora kuba adakunda kugira ngo uyu mugore azabe umugore we nuko azakunda ibyo wakunda ariko aramutse abaye umugore wanjye ubwo aziga gukunda ibyo nkunda ukamushepinga ukamuha isura yawe kuko ni umugore umufasha ugukwiriye sibyo urabona bishop hariya hirya ntabwo tunganya ibigango ishati mukwira ntabwo yankwira inkwira nawe ntiyamukwira n'abagore ni kimwe n'abagabo ni kimwe ugomba kumwipimaho aho ubona yagutse cyane ukamwira uti gabanya hano urakabya kwaguka aho ubona afunze cyane aryana nk'inkweto ukamwira uti ariko hano agukaho gatoya urafunze ufite amakode menshi kandi ugatangira kare ku buryo umwana apfa mu iterura n'umugore apfa mu iterura n'umugabo apfa mu iterura uko umwana umureze ibyo ntubyongereho
iyo migani twese turayizi niko yitwara so wabyumvise ngira ngo hari ikibazo kigihari hirya hariya hano ndabona urutoki ruzamuye muraza kumbwira igihe turangiriza ngewe icyo nkora no gusubiza ibibazo ntabwo nshinzwe time keeping yego sawa muramba burenda nakomeje kubaza ariko hari kamwe oya baza nta kibazo ubwo wafashe mikorofone wiki icyo nshaka kubaza ni ku kijyanye n'icyacu ni wowe nkibaza kuko njyewe sindagishobora ngitanga nyine rimwe na rimwe ahubwo ndagusengeye guhera uyu munsi ugishobore imana ishimwe sawa rero n'abandi bameze nkawe kandi yego icyo nkubaza mu gitanga gute n'umudamu mushyira muri amverope zibiri cyangwa mushyiraho imwe mugashyiraho amazina yose bigenda gute sinzi ishobora ya ok ibyo biterwa n'amatorero bo ngiye kuko nari pastori hari ibintu naciye ariko simvuga ngo muzanyigane nanga umuntu unyoburija kugaragaza icyacumi ariko nyiza kuba pastori mu maparuwase imwe mu zo nayoboye byari itegeko wagombaga kwandika kuri amverope ugashyiraho izina ryawe na nimero ya telefone n'ibindi byose mwagendera abantu bari mbabwire wa kristo bene data icyacumi ni aferi yawe n'imana yawe nugitanga ni ibyawe nutagitanga ni akazi kawe amverope zirahari abashaka gucisha muri amverope mujye mucisha muri amverope abacisha kuri konte mucishe kuri konte ariko koronije haza ikintu cyitwa momo nabonye namwe mufite mpesa n'izindi ziriya rwose zoroshya akazi ko njyewe njya muri apu ya banke nkasunika amafaranga nkashyira kuri konti ya paruwase bikaba birarangiye kuri momo bashobora kumenya uwayatanze ariko twebwe ko dutanga icyacumi nka famiye so twe n'imana irabizi ko jye n'urugo rwanjye twakoreye uwiteka ntabwo ari ngombwa ko babona izina rya madamu babona izina ryanjye iyo handitseho ngo Rutayisire Antoine bamenya ngo si na ngombwa ko babimenya ku byo na feri yanjye n'imana jye n'umugore wanjye n'imana yacu ariko icyacumi tugitanga neza tukarenzaho ubwo rero we na madamu niba mufite konti imwe nkatwe jya ufata mpesa cyangwa ugire gute wiyuhereze nta kibazo erega icyangombwa reka mbigishe ikintu kimwe icyangombwa ni ukumva ko icyacumi si icya pasitori nta naho gihuriye na pasitori yaba agukunda yaba atagukunda waba umukunda waba utamukunda icyacumi ni icy'imana kandi icyacumi ntabwo ari umusoro icyacumi burya mu myigishirize ni worship biba mu kuramya ni ishimwe ni amafaranga nzana nkabwira imana ngo mana kera iyo umuntu yajyaga ibwami yatwaraga inyana y'indabukirano yo kwereka umwami ngo ndemera yuko uri umwami wanjye ugakoma mu mashyi ugakubita inyana cyangwa ku mutware twebwe imana yavuze ngo mujye muzanira icyacumi kibibutsa ko ari iyo ubatunga it's an act of worship ntabwo ari itegeko ntabwo ari umusoro ntabwo ari ipatani ntabwo ari taxi ni ishimwe ry'uwiteka uduha ibitubeshaho niyo mpamvu ngiye nkitanga ndi mu bantu batanga icyacumi inezerewe ni nk'uko ndi mu banyarwanda bakunda gutanga umusoro buriya njyewe iyo ntanze umusoro numva nezerewe kubera iki kubera ko ntanga umusoro bakampa umuhanda mwiza nkatanga umusoro bagahemba abasirikare n'abapolisi nkaryama nkasinzira hari igihe bajya banca amafaranga wenda nakoze amakosa mu muhanda kujya bibaho iwacu iyo urangayeho gatoya icyuma kiragufata rero nanjye kijya kimfata nkunda kugenda nganira kikamfata ariko njyewe iyo ngiye gutanga amafaranga numva nezerewe abana butaroro aya mafaranga iyo nyatanze nubwo ari amakosa yanjye ariko yagiye muri kese y'igihugu abapolisi barinda umutekano nkaryama nkasinzira rwose mujye mukora ibintu munezerewe biriya nibyo imana yabwiraga buri amikaga ngo wigishe abana bawe kubaha uwiteka ubigishe gukora ibyo gukiranuka no guca imanza zitabera mu yandi magambo no kubahiriza amategeko y'igihugu bavemo abaturage beza abasituwayi bawe basobanutse bishimira igihugu cyabo uretse ku kisi cya nyoni muri hano nk'abashyitsi n'abimukira ariko buri bwo mwatangiye kwashinga insengero buriya
Imana yaravuze ngo aho muzakandagira hazaba hanyu. Ubu muzafata urusengero nk'uru murushiremo mugende murusigira abanyakenya. Mubabwirize ukore umurimo w'Imana muri ba misiyoneri. Ibyo zari ikibazo. Isi ni y'Uwiteka. Aho uzajya hose uzaba uri iwanyu. Sibyo. Reka rero ngira ngo tugarukirize aha ngaha. Hari undi muntu. Reka twumve umwe cyangwa babiri. Nawe wenda kubaza. Wendaga kubaza. Narangiza guhereza hanyuma abo rimwe dusorezaho. Yitwa Byiringiro. Yego Byiringiro. Ikibazo canje giteye gutyo. Ku mibanire y'umugabo n'umugore. Bibaye habayeho ubutumvikana. Yego. Bikabaho gutandukana ariko biturutse ku mugore. Umugabo yabyitwaramo gute? Umugabo yabyitwaramo gute? Yego. Ubwo umugore yahukanye. Yahukanye bibayeho gutandukana ariko biturutse ku mugore. Wa nyine byahukanye. Yego gutandukana no kwahukana. Cyangwa se batabanye. Oya pasa ntuza nkubwire. Okay, ubundi mu muco wacu iyo umugore yavuye mu rugo akajya iwabo tugira umuco witwa gucyura. Sibyo. Ariko yewe nibwira yuko byamuturutseho akaba ari we ugenda. Ubundi ntibikunze kubaho. Ashobora gukora amakosa mukagirana amakimbirane hanyuma akagenda. Siko bigenda. Birakubwira ngo nigeze kubabwira ngo burya gutandukana k'umugabo n'umugore bombi babigiramo uruhare. Umugore ashobora kuba yankoreye amakosa. Nge nkabyitwaramo nk'umukristo. Ahora se mugore mwiza iburimo ni ibiki koko? Urashaka gusenya? Simukubite, simutuke, si nkera imbuto z'umwuka nubwo we yeze imbuto za kamere. Ko niko abantu b'Imana. Burya nibyo Yesu yatubwiye ngo umuntu nagutuka ntukamusubize ujye umusabira umugisha. Sibyo. Rero birakubwira ngo nubwo umugore nakora amakosa ntakaguhindura umunyamakosa nawe. Akenshi rega nicyo kintu abantu batarasobanukirwa. Nibyo uriya mugabo yabazaga ati umuntu washatse kumukosora. Oya, nakora amakosa ntazagutera gukora ibyaha. Uzamureke akora ibyaha ariko wowe ntuzabikore. Nagutera amabuye umutera indabyo. Ko niko Yesu atwigisha. Umusabira umugisha. Wowe utuze were imbuto z'umwuka. Icyo gihe rero niyibwiriza akagenda. Mufite inzira ebyiri. Iyo yibwirije akagenda akava mu rugo rwawe akajya iwabo, ubwo biba byinjiye muri teritwari y'imiryango yombi. Kuvuga ngo muzahaguruka n'abantu b'iwanyu, mujye iwabo, mujye kubaza iki icyajyanye uwo mugore. Sibyo. Avujya amakosa yawe nawe uvujya ye, babunge, nimwumva mushobora kubana, musubirane. Nibyanga kandi ubwo bizaba byanze nkubwirikiza ubwo bizaba byagiye muri bya bindi bya divorce twahoze tuvuga kare. Ariko ubundi ntibyagombye kugera aho ngaho. Erega ibibazo byose mumbaza birerekana ingo zitamenyereye kwikemurira amakimbirane. Ubundi nkunze kuboza abagabo n'abagore kwihutira kwahukana. Niba mwagiranye ikibazo nimujye kwa pastor wanyu. Ntimuzihutire kujya iwanyu. Kuburyo ikibazo mwakijyanye mu muryango gihita kizura n'ibindi byinshi. Abapastori turamutse tubaye abiringirwa ingo nitwe twajya bajya baza kwahugura ariko dore uko umuntu akemura ikibazo nk'umuntu w'Imana. Sibyo. Ariko ubundi iyo mwihutiye kujya mu muryango ubwo nyine mubikemura nko mu muryango. Kandi hari igihe ibintu byageze mu muryango hari igihe bikururana bikaruhanye. Mana y'isi n'ijuru. Hari ingo usanga iyo byageze mu muryango n'abantu bazamuramo n'utundi tutari turimo. Iyo mujye mubyitondera. Ariko amakosa yawe yaturutse ku mugore yawe yaturutse ku mugabo iyo mwatandukanye mugomba kureba uburyo musobora gusubirana. Cyane cyane iyo muri abakristo. Ngira ngo ibyo nabivuzeho cyane reka ne kubitindaho reka twumve. Ya murakoze cyane. Nitwa Rugondera John. Ikibazo cyanjye gishingiye ku ngingo ya mbere mu biranga umugabo mwiza kuba yarahindutse. Yego. Ikibazo cyanjye kirabaza ngo se mu gihe umugore abaye ari we wahindutse umugabo atarahindutse umugabo atarahindutse yego
biriya bindi bikurikira n'ubundi biraje muri responsabilite z'umugore. Icyo kibazo cya kabiri cyo kije uri kuvuga ubu bwa nyuma ntacyo nari mfite kuva mbere avuze ko akenshi ibibazo by'imiryango mu gihe binaniranye mu rugo aha kabiri hakurikiraho ni mu itorero cyangwa se ku bashumba. Yego. Harimo ibibazo bibiri. Ikibazo cya mbere ni mu gihe kuko amatorero agira uko yubatse agira n'uko agabuye reka mbyite gutyo. Mu gihe hari umukristo wo ku rundi rusengero wagize icyo kibazo rero akumva ko yakijana ku wundi mushumba wo ku rundi rusengero si icyo gihe icyo kibazo wagisubiza kuko ndatekereza ko kidakemuka ubwo ngo gishyire gisaba gukurikiranwa cya gihe rero wa mukristo yagirwiye inama. Urakoze cyane. Reka mpere kuri icyo icya mbere cyari cya umudamu ari we wahindutse yeah. Umugabo atarahindutse yeah. Ese yafata ziriya nshingano z'umugabo oya umugabo umutware arakomeza akaba umutware niyo yaba aba ari umutware kuko umugore wahindutse umutware aba yakoze kudeta icyo akora mu ijuru hariho bimwe akora kubera ko urumva ntabwo niyo waba uri umugore ukijijwe ntabwo uzaba umurengezi w'urugo si byo se ariko ushobora kuba umutambyi warwo ukagira usengesha ukarusengera iyo umugabo yakwemereye kuko hariho n'abagabo babikuza rero icyo gihe ariko nakubwira ngo ziriya nshingano ni iz'umugabo bo ibyo guhahira urugo n'ubundi hari abagabo nyine b'abanyabyaha badahaha ugasanga urugo rutunzwe n'umugore ibyo nabyo bibaho. So muri ziriya nshingano hariho zimwe umugore n'ubundi abasanzwe agira mu ruhare akabikora ariko ubundi bibaye byiza byaba iby'umugabo ngo nigishaga abagabo iby'abagore nimubyihorere sibyo mwebwe nimugende mu by'Imana yavuze mwe kumbaza ngo umugabo atabikora umugabo uri hano utarahinduka yibwirize yakire Yesu nk'umucunguzi n'umwami nawe ahinduke ase na Yesu hanyuma ajya asengesha urugo rw'umugore ye kumugira sugabo ariko ndavuga mu ijuru ajya ahahira urugo rwe nk'umugabo wiyubaha abo umurezi w'abana be nk'umugabo ukwirira iryo zina abo umukunzi w'umugore we nubwo rimwe nari mu muco wabuza kubigaragaza rero reka ngira ngo icyo tukigarukiriza hanyuma icyo kindi cy'umukristo ushobora kujya ku mupastori ahubwo kenshi nibyo bibo buriya kubera ko mu matorero tugira ibibazo umukristo arareba akavuga ati iki kibazo mfitanye n'umugabo ninyijyana kwa pastori biramenyekana akaba ari umukristo wenda wo muri agape agahitamo kwiyizira hano muri Christ Church kubera iki aravuga ati ibyo byose bariya bombi ni abashumba ariko ndahitamo kujya kuri uriya kuko azambikira ibanga ibyo byo ubwo nibyo ngira bwinshi nkiri mu kazi ka na nuno munsi dahere sino mu kazi ka paroisse gusa unafashe na telefone yanjye umubare munini w'abantu nkorera counseling ntabwo ari abo iwacu ku itorero nabo mu yandi matorero bahitamo kuza kundeba kubera yuko bumva bari safe mbese bumva bitazasakuza ngo pastor ajya mureba amubonemo umunyabyaha amubonemo umuntu wananiwe urumva hariho igihe niba nk'umugabo hari n'igihe umugabo wari n'umuntu mu itorero kandi akaba afite ibyaha akora mbwaraga bati nimba ijyana mu itorero wacu baramutenga kandi ndashaka yuko tugira ahantu twaturira akaza akaturira undi mupastori utari bumutenge hanyuma akisubirira iwabo ibyo rero rwose bihoraho iwacu ahubwo nibyo mporana nibyo byinshi kuba hari igihe abantu baza kukubwira bati mba ibyaha nakoze mbijyanye iwacu bantenga none reka mbyaturire hano unsabire umugisha ndatuye ndihanye ariko mbijyanye iwacu byangiraho ingaruka ibyo rero bijya bibaho nta n'ikibazo kirimo kuko buryo umushumba ni umushumba ntabwo ari umushumba w'itorero rimwe ni umushumba wa Kristo sibyo
songira ngo ari rimwe ntanje vuga litoya yego bibiliya ivuga iki ejo uburinganire hagati y'umugabo n'umugore cyo kiroroshye cyane uburinganire buri umugabo n'umugore ntabwo bafite ubureshye bafite uburinganire ku buryo uburinganire n'ubureshye biratandukanye jyewe ndi umutware w'urugo rwanjye ariko umugore wanjye turaringanira kubera iki cyambere burya mu itangiriro bibiliya yatubwira ngo mu ishusho yayo niko yabaremye umugabo n'umugore niko yabaremye mu yandi magambo tunganya agaciro sibyo ko twembi twaremwe mu ishusho y'Imana tunganya agaciro agaciro kanjye nako umugore wanjye karareshya ariko mu rugo ndi umutware w'urugo sibyo ndi umutware w'urugo na madamu agomba kubyemera yuko ndi umutware w'urugo ko nta institution yigira imitwe ibiri wari wabona inyamaswa ifite imitwe ibiri na kirya twita ikirumira habiri burya ntabwo ari ikirumira habiri nuko umutwe wacyo n'umurizo n'umurizo birasa ariko burya ntabwo ari ikirumira habiri hari inzoka twita ikirumira habiri ariko burya ntabwo ifite imitwe ibiri kigira umutwe umwe nuko umurizo wacyo usa n'umutwe niyo mpamvu bakita ikirumira habiri rero iyo utangiye gukora umuryango w'ikirumira habiri ugasanga umugore n'umugabo ngo bombi n'abatware mu rugo ibihanga bibiri ntibitekwamo nko nimwe buryo urugo ruba rwasenyutse niyo mpamvu abanyarwanda baravuga ngo urugo rwavuze umugore ruvuga umuhoro ruba rwasenyutse umugabo ni umutware w'urugo no muri bibiliya niko bivuga ariko tufite agaciro kangana kubera iki uyu mugore wanjye hari ibyo akora hari n'ibyo nanjye nkora kandi byombi bifite umumaro turuzuzanya ubundi icyo bavuga ngo ni uburinganire ni ubwuzuzanye niko twagombye kubyita ni ubwuzuzanye kuko ngo ubwize ukuri we ntiwatwita kandi dukeneye abana uzatera inda umugore atwite akora umurimo wowe utashobora gukora ntiwawuremewe njya mbona ibintu by'ibigabo bigenda bikiteresha za hormone z'abagore ukabona yameze n'amabere ariko iyo agenda ubona agenda nk'ikigagara ukabona ni ikigabo nubwo mu bazungu barabikora niyo bagutera hormone gatanu ntuzaba umugore kubera iki hari inda nyababyeyi udashobora gutera mu mugabo kuko uburyo turemye ntiwabona aho uyishyira njyewe ibyanjye bimanukira rimwe abagore burya uzi ko burya imibiri yabo itaremye nk'iyacu hano hepfo hari aho Imana yateganije hajya inda nyababyeyi ijya mu mwana we ntayo ufite niyo baguhindura umugore ntiwamuba niyo bagusatura ntiwabona aho bayitera kuko amara ntabwo wabona aho bayishyira twebwe uburyo turemye ntaho Imana yasize ushobora gushyiramo inda ijya mu mwana turemye inkuru turi niyo waba uri uzarebe akadamu niyo kaba ari gatoya gafite ahantu Imana yateganije kandi afite amara nk'ayacu afite igifu nk'icyacu afite n'impyiko n'umwijima n'ibindi byose ariko mu nda yasizemo umwanya uzajyamo umwana kaba ari gato aba ari munini arayifite iyo rero we unashatse no kuyishyirisha mu ntiwabona aho wayishyira nicyo kikugira umugabo nawe akamera nk'umugabo ariko ufite inda nyababyeyi ibyara abana niyo mpamvu bavuga ngo umugore azubahirwa kubyara ni ikintu Imana yamuhaye abagabo adashobora niyo waba umugabo umeze gute umugore ashobora kuza akaba umuyobozi akansimbura ariko njye sinshobora kumusimbura mu kubyara burya kirya barakiturusha so harimo ubusumbane ariko hakabamo ubwuzuzanye nkuko nanjye nshobora kumuha imbaraga z'amaboko zo hari abagore basigaye baziturusha hari abagore basigaye bafite ibigango bazi no gutera amakarate ubundi twajyaga tuvuga hari umukobwa wacu n'uwa murumuna wanjye wo kwa data wacu umukobwa mwiza w'inzobe rwose ubona ukabona ni umukobwa yaraje aje kundeba arambwira ati ngiye nari mbizi ko ari umusirikare ati ngiye ntwara Burende wowe utwara Burende biriya bintu njya mbona by'ibi Burende buriya sura cyatsa kikaka ati ko nakirashisha urumva ubundi kera twari tuzi ko ari twebwe ntwari zirwanirira igihugu none n'abakobwa babiduteyeho
ariko uko byagenda kose turuzuzanye sibyo ibyo ryo by'uburinganire buriya abagore babyumvise nabi n'abagabo babyumva nabi uzamubwira uti we ba madamu nange mbu umutware w'urugo ubunyungirije hari cyo bitware mwakoze cyane ku gutega amatwi hari umuntu ufite ikibazo aho ngaho Apostle kumbona ibibazo bikirimo kuvuka se reka twemerera abo babiri kamemo kuko hari n'izindi gahunda ziri inyuma twemerera abo babiri aho turangirizaho wagize imana ukabona abagabo bangana barya ntabwo ugomba kubapfobya batazanga kugaruka yego urakoze nitwa Mutabazi Emmanuel yego manwe murato babariye twaje nyuma dukerereweho gato ari akabazo nshaka kubaza nubwo wenda twaje dusanga araho mugejeje yego wenda ushobora ko akibuza kabaze nta kibazo ubwo ni kaba kashubijwe ntibimbuza kugusubiriramo ni ikintu kijyanye na family planning family planning ntabwo twije tukivugaho ntago abantu babyumva kimwe nta nubwo bivuga kimwe ubushize ari umupasteri nakurikiye kuri YouTube yego aravuga ngo mu bintu Imana itazaduhembera ntago izahembe umuntu ngo yabyaye abana benshi cyangwa se ngo uyu yabyaye bake yego nagira ngo ako kantu kagere clear mu buryo kubijyanye na plan yego family planning rero bambe ni inyigisho igoye kuyisobanura ariko reka nyisobanure nyo nyambwira abantu ngo hari inyigisho dufite zizatugiraho ingaruka z'igihe kirekire zirimo kubyara b'Imana ishobora kurera ko aho dufitemo kategori ebyiri z'abigisha bamwe barakubwira ati ugomba kubyara mpaka abandi bavuga ati ariko ugomba kubyara responsibly wibuka ko ugomba no kurera ukuri kuri hehe icya mbere nta teoloji n'imwe dufite muri bibiliya ikemura icyo kibazo ntibazakubeshye kuko bamwe bazashingira kuri iriya jambo Imana yavuze ngo mubyare mwororoke mugwire mwuzurise iriya ntabwo ari statement iri theologique ntabwo ikemura ikibazo cyo kubyara kuko yabwiraga Adamu na Eva bari mu isi irimo abantu babiri gusa kubyara bakororoka bakagwira bakuzurise ntibivuga yuko yabitegetse nk'itegeko aho niho nenda kugaruka huko ko buriya kubyara ni umugisha ntabwo ari itegeko none ubwo ninjiye muri teoloji muri bibiliya tugira ibibazo bibiri icya mbere nuko amategeko n'umugisha bivuga kimwe sibyo reka mbishyire mu mvugo yumvikana ushobora kubwira umuntu nti genda ukore uyu murimo sibyo iryo ni itegeko byose biri muri imperative ushobora no kubwira umuntu genda urye uhaje iryo ntabwo ari itegeko sibyo genda urye uhaje nabyita umugisha kuko umuntu muhaye umugisha wo kugenda akarya agahaga ariko simvuze ngo nshobora no kugenda nkarya bikeya cyangwa nkarya byinshi ko ni choice yanjye ni amahitamo yanjye rero kubyara biri muri iyo kategori ya kabiri impamvu batubwira ngo abana ni umugisha Zaburi 127:28 abana ni umugisha uva mu biganza by'Uwiteka ntabwo avuga ngo abana ni itegeko byatanzwe n'Uwiteka ni umugisha rero umugisha yambwira abantu buryo umugisha ugize Imana wakawugira ariko umugisha uzafata ungana n'ushobora gucunga ni nko kurya yewe ndi mu bantu bemera yuko tugomba kubyara pe ariko tukabyara abo dushobora kurera kubera iki kubera impamvu ebyiri ya yindi twigeze kubona umugabo nk'umurezi w'abana be nge nk'umupastori nahuye n'ingaruka noti wanjye nahuye n'ingaruka z'abantu babyara b'Imana ishobora kurera umuntu ari hano ni umukene ati jyewe nzabyara b'Imana ishobora kurera akabyara abana icumi namba wanu ugasanga abana ntibafite ibyo barya
batangiye kuba ikibazo noto nuri kuri wa wundi wababyaye ahubwo abaye n'ikibazo no kubandi ndiwo umuntu yigeze nahoraga mubwira kambwira ngo yango tugomba kubyara b'Imana izarera hanyuma za guhura n'ikibazo araza arambwira ati rwose ati umwana yagize ikibazo cyo kwiga none murewe ukuntu mwa kwikandakanda mumfashe nshaka kumubwira no guse ko naherutse umbwira kuzabyara b'Imana ishobora kurera n'igihe wabaye Imana ntabwo nabimubwiye ariko nenze kubimubwira iyi si turimo utemera ko yuzuye nuko adafite amaso hano abenshi ntiwa muri za apartoma gendo byarabana 10 muri apartoma i Nairobi uzambwira aho uzabaryamisha kandi umwana wakuriye muri condition mbi uzabyicuza ushaje yeho banje barakuze cyo kibazo ntikikindewa cyane ariko imyigishirize yacu nk'itorero kwinterpreta nabi umugisha w'abana tukawugira itegeko bigira ingaruka ku mibereho bigira ingaruka kuri responsabilite zacu hari gihe rero umuntu akubwira ngo none se ngo ko navutse ngo ndi umwana wa gatandatu ngo ubiye ababyeyi banje ngo baba barakoze ngo limitation de naissance ngo simba naravutse ubwo wavutse ibyo byihorere wowe kora ibikureba icyo rero umbajije ubitekerezaho iki nakubwira ngo kuga kuri mituru byaro uzagira aho ugarukiriza ariko ntuzabyara budashobora kurera hari mugenzi wanje twabanaga ubu ni umupastori yarambwiye ati cyatumye mba pastori ati nuko nagushije data se yababyaye ari abana benshi kandi yari umukateshiste mu itorero uyu muhungu aragenda atsinda ikizamini cya leta sabura amafaranga yo kumwishyurira umwana biramubabaza kuko yakundaga kwiga cyane abwira se ijambo ryatumye se ava mu murimo arambwira ngo papa ko wari uzi ko utazashobora kutushyira mu ishuri ngo twige watubyariraga iki undi yabivuyemo ajya guhinga imisiri ajya guhingira abaturage ngo abone amafaranga yo gushyira uwo mwana mu ishuri ariko umwana nawe areba ukuntu se yaretse umurimo yajya agakora w'Imana aravuga ati nzacungura umuhamagaro wa data namuvukije rero biriya mujye mubyitondera kuko ni ikibazo gikomeye kubera ko ni imico ibiri irimo kugongana ariko genda hagarara hagati yayo nzi neza ko n'abapastori bicayemo hano harimo bamwe tutakwemeranya kuri iyo myigishirize rwose ariko wabyemera utabyemera ingaruka zabyo ziri imbere njyewe rero ndi mubareba imbere nkabona ko ubundi uretse kwishuka umuhanuzi yigeze kubivuga nawe ngo ngiye byo unyemerere twe kwemeranya yarigije aravuga ngo abagore benshi mwicaye hano ngo mufite abana baririra mu nda ngo mwanze kubyara nawe ngo mada nta mwana ujye uririra mu nda kuko harira umwana wavutse utarasamwe ntajya arira ariko buriya mumbwira yuko uburayi na Amerika ubu bararangiye ntawe uzajya mu ijuru kuko wakora limitation de naissance turamutse noneho tugiye muri teoloji yo kujya mu ijuru Afurika yose abanyamujyi benshi ntibazajyayo uretse ku ijuru buryayo kujyayo ni ubuntu hari abantu bigisha inyigisho y'ubuntu korekitoma kujya mu ijuru ni ubuntu biva mu gakiza duhabwa na Yesu Kristo ntabwo biva mu byo dukora ariko Imana nikubwira kubyara bo izarera keep on going ntabwo ugiye nakubuza kiwe nubaha abantu mu mahitamo yabo cyane cyane mu bijyanye n'umugisha wo kubyara nongeraho agapoint ka kabiri gatuma mbivuga gutyo iyo kubyara biba ari itegeko umunyabyaha wa mbere yaba ari Yesu ko Yesu yapfuye afite imyaka 33 yagombaga kuba yararongoye akabyara agasiga asohoje amategeko y'Imana yose including n'iryo kubyara undi munyabyaha wa kabiri yaba Pawulo utarigeze ashaka umugore agasaza ku myaka 69 atararongoye nawe arabyivugira akavuga ati buse nanjye sinari kugira umugore nka ba Petero na ba Yohana tukajya tunagendana ni choice
So icyo rero reka twe kugitindaho cyane ndabizi neza ko iyi ni theology twigana theology izi mpaka zahoragaho abana ariko mana uje ndinda gukemura iki kibazo kuko reka mbakemurira iki kibazo gutya buri muntu wese azagikemura uko abyumva kuko ari abagi buryo ari abagi bumoso bose uko Imana izakuyobora bari kuzagenda icyo nabakuriraho ni kimwe ntabwo ari itegeko cyo theology koma kubyara ntabwo ari itegeko ni umugisha na bibiliya ni kwivuga ariko uzashaka kurya mwinshi n'uzashaka kurya mukeya ni choice na mahitamo twumva ikindi kibazo kugira gute nakubwiye ngo niba ari cyahubwo Yesu niwe munyabyawe mbere we na Paulo muri bibiri wamenye gutabuzarira nawe nimwikomereze reka twe kukigira impaka ko ndabizi iki ngiki iteka ryose iyo tukigezeho impaka ziravuka zikaba ndende kandi sinjya nkunda kujya impaka cyane cyane iyo atari ikintu ushobora kubonera igisubizo kuko iyo Imana iba yaragikemuye muri bibiliya nahita nkikemura nkabwira ngo Imana yaravuze ngo ariko ku kijyanye no kubyara yabivuze yaravuze ngo abana ni umugisha uva mu biganza by'Uwiteka so yewe ubwo theology koma ninjira muri management y'umugisha kuruta management y'amategeko ariko kubera uko abantu bagiye babyigisha nemerera abantu freedom yo kwihitiramo ubwo nimba ndi umunyabyaha ningera mu ijuru nabyo mu by'Imana yambabariye nacyo izakimbabarira nk'ubuswa ego twumva undi murakoze cyane amazina yanjye nitwa Bonke Bonke eh wavutse muri 90 nuko umuvuga w'itumwa witwa Bonke yanyuze muri aka gace muri za 89 90 havuka abana benshi bitwa ba Bonke murakoze nge hari ikibazo naye nshaka kubaza hari ibintu bibiri bitandukanye ariko bifasha mu burere bw'abana mu muryango yego hariho character ndetse n'uburere yego character hagati y'umugabo n'umugore buri wese abafite character yiwe yego ariko uburere ntekereza ko mugerageza gufatikanya mwese yego noneho ikibazo nshaka kubaza ndabaze ngese mu gihe mufite abana babana mubyaye nk'umugabo nk'umutware w'urugo n'umugore umufasha w'urugo yego abana mugomba kubarera bakagendera muri character yawe nk'umugabo cyangwa uzemera umugore uko abareza bari ko bagenda kuko mu kinyarwanda habamo umugani uvuga ngo umwana bagito akitirirwa nyina yaba muzima akitirirwa se so rero naringize ngo udusobanure kuri icyo kintu nk'umukozi w'Imana murakoze icyambireka mbanze nkusora uwo mugani uwo ni umugani w'abagabo bikunda iyo umwana yabaga ikigoryi baravuga ngo ni uwa nyina yaba umugabo bati ni uwa se okay buryo umwana agendera ku ndangagaciro z'umuryango yakuriyemo biri Imana yabwiye Aburahamu ibintu bitatu yaravuga ngo Aburahamu icyatumye ngutoranya ni ukugira ngo utoze abo mu rugo rwawe bose gukurikiza amategeko y'Uwiteka sibyo no kugenda izo ni ingeso ni imico bakiranuka no guca imanza zitabera ibyo ni responsabilité civique kuko bazitwara mu gihugu ibyo rero character y'umugabo ubundi yari umugabo n'umugore bakijijwe niyo mpamvu bakubwira ngo umugabo yagendanye n'umugore igihe kirekire bageraho bagasa burya si ugusa mu buryo fizike bageraho bakagira utuntu tu tw'imyitwarire twa manierisme tw'imivugire tugeraho tugatuma ko kubona basa hari umwana twareze yapfuje ababyeyi be muri genocide arererwa iwacu yaje afite imyaka 13 noneho kubera ko yagize ibibazo cyane mbwira madamu nigiye kumwiyemvestisamo mushyiremo imbaraga nyinshi kugira ngo muvane muri kiriya kinogo genocide yamushyizemo agezeho koko turamenyerana tuba inshuti noneho aza kujya kwigisha ahantu
abantu baramubwira ati ariko waba uruwo kwa Rutayisira Antoine undi ati ngo wavugaga tukumva harimo ibintu byinshi bye bikurimo so bivuga iki umwana burya afata ku mico ya se n'iya nyina akavamo undi muntu ariko afite byombi kuko uzanarebe no mu buryo bw'umubiri jyewe ntanga intanga burya abagabo nitwe dutanga sexe y'umwana hari n'abantu bajya bavuga ngo n'umugore abyara abakobwa gusa nta mugore ubyara abakobwa arabatwita ariko burya sexe itangwa n'umugabo kromosome y'ingabo cyangwa y'ingore itangwa n'umugabo burya abagabo nitwe tubyara abakobwa gusa cyangwa abahungu gusa ntabwo ari abagore abagore icyo bakora ni ukubatwita uyu mwana navuka azavuka afitemo genetics zanjye n'iza nyina mu buryo bw'umubiri niyo mpamvu azavuka usange wenda mu maso arasana se ariko handi arasana nyina cyangwa usange amazuru naya se iminwa ni ya nyina n'utundi nkuto no mu mico niko bigenda hari ibyo akura kuri nyina kubera ko biriranwa hari n'ibyo akura kuri se kubera ko hari ibyo wamutuje icyo gihe rero ibyo wambazaga ngo character ngo y'umugabo cyangwa y'umugore zombi zihurira mu burere bw'umwana icyo ahubwo navugaho wenda kugira ngo nuzuze icyo wavuze buryo umugabo n'umugore babana neza barema climate klima abana bakuriramo noneho bagatira iburyo n'ibumoso bakavoma abantu b'ingirakamaro ko hari ibyo bazigira kuri nyina hari n'ibyo bazigira kuri se ariko iyo muhuje iyo mudahuje abana barahobagira mbese bayoberwa icyo babacyo muri ntuza muri psikolojiya yo kurera abana baravuga ngo uburere bw'umwana ni nka train ujya mubona zizatrengera umwana muri Kenya mwe murana ziriya gari ya moshi igira rails ebyiri zigomba kuba ziri ku murongo umwe ziri aligned iyo igora myanzeho gatoya train irenga umurongo n'abana ni kimwe rail y'umugabo niyo umugore zigomba kuba aligned ikizishyira ku murongo umwe ni iki iri jambo kamenye ngo hari ibintu bidakorwa hano hari ibintu bitavugwa hano hari ibintu hari uko tugenda dufite umurongo ngenderwaho umugabo akawugenderamo n'umugore akawugenderamo abana bakajyaho bakagenda neza nka train nuko bigenda mwakoze reka ngira ngo tugarukirize aha ngaha ubwo mwishimira ibyo nashoboye gusubiza